Abanyapolitiki b'inararibonye ari mu baharaniye kandi ugiharanira ko buri munyarwanda yakwishyura akizana mu gihugu cye. Hari igihe yumvaga ko ibyo abanyarwanda babikozaho imitwe y'intoki. Izo nzozi ntarazikabya. Niwe mutumirwa wacu kuri uyu wa gatandatu yabaye minisitiri w'intebe. Ni Faustin Twagiramungu. Igihugu cyacu ubu ngubu kiri mu bibazo bikomeye kubera izi njiji zitumva amateka y'igihugu cyacu. Bakumva ko baze bagombaga gutegeka kugeza igihe zizafite. Turamubaza kuri bimwe mu bibazo biremereye abanyarwanda muri iki gihe. Ideoloji yo kumvikanisha abanyarwanda bose ari abahunze ari abari mu gihugu ngo bumve ko igihugu bose bagisangiye. Turamubaza kandi ku kibazo cy'amakimbirane n'intambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni ku mbuga zacu on direct namwe mushobora kuza kumubaza no gutanga ibitekerezo muri iki kiganiro. Ikaze kuri mwese. LECP Info, liberté d'expression, culture et paix. Ubwisanzure mu bitekerezo, umuco n'amahoro. Bienvenue, welcome. Ikaze kuri mwese ku mbuga zacu. Turabasuhuje mwese abari mu Rwanda, turabasuhuje mwese abari mu karere k'ibiyaga bigari, abumva ikinyarwanda aho muri hirya no hino ku isi. Turabifuriza ibihe byiza, amahoro amahoro by'umwihariko kubayavukijwe muri iki gihe duhereye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nk'uko mubyumvise mu ntangiriro, tugiye kwakira uwahoze ari minisitiri w'intebe w'u Rwanda nyuma ya Jenoside kuva muri Nyakanga 1994, uwo mwanya akaza kusezeraho muri Kanama 1995 nyuma y'igihe gisaga umwaka umwe gusa. Twishimiye kwakira ku mbuga zacu LECP Info ndetse na Bwakeye TV nyakubahwa Faustin Twagiramungu uri mu gihugu cy'Ububiligi. Muri iki kiganiro ngiye gufatanyamo na Emmanuel Senga. Emmanuel, ndizera ko muraho muri amahoro n'akazi kenshi aho ngaho, ndabizi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Emmanuel, ugiye kutwakirira umushyitsi. Yarakoze Bwana Jean Claude Murindahabi,
reka nsuzu umushyitsi wacu mu izina bagiye kudukurikira bagiye gukurikira imbuga zacu zombi umushyitsi wacu rero akaba ari Faustin Twagiramungu abantu bazi ariko umuntu atavuga ko adakwiye kubwirwa batamuzi ni umugabo w'inararibonye w'umunyapolitiki w'umwuga wavukiye muri Cyangugu mu Rwanda arangije amashuri mu Burayi yagarutse mu Rwanda aho yaje gukorera igihugu mu myanya inyuranye ariko umwanya azwiho cyane abantu bafite imyaka ikuza muziho ni umwanya aho yabaye umuyobozi w'umuryango wa sosiyete y'ubwikorezi nyarwanda yitwa STIL ikindi cyaranze Faustin Twagiramungu ni ukutihanganira ubutegetsi butarimo demokarasi ubutegetsi bw'igitugu bwari yobowe muri icyo gihe na MRND akaba rero ari kuri urwo rwego yabaye mu bikubitiro ba mbere bagaragaye mu basinye ibaruwa ya 33 yasaba guverinoma ya MRND kureka u Rwanda rukinjira muri demokarasi bitangiriye kwemerera amashyaka menshi ngo akorere mu gihugu inama ya Labole yabereye mu Bufaransa ya Labole nyine yabigizemo uruhare cyane kuko Perezida Mitterrand yasabye ibihugu by'Abanyafurika byari byiganjemo cyane cyane amashyaka ishyaka rimwe rukumbi Parti Unique abasaba ko guhera icyo gihe nta yindi mishyikirano cyangwa gukoranira buzongera kuba hagati y'ibyo bihugu niyo bitiyeguriye bitemeye inzira ya demokarasi ibyo rero muri 1991 byafashije abanyapolitiki babihaniraga mu Rwanda kwemererwa ko amashyaka atangira gukora ni kuri urwo rwego Faustin Twagiramungu n'abandi bari bafatanyije batangije ishyaka rya MDR Mouvement Démocratique Républicain icyo gihe rero bari binjiye mu ruhando rw'amashyaka menshi no kubyigana mu ntambara ya politiki na MRND kugeza ubwo muri za mirongo icyo gihe bigera muri za 90 haba nyine hari hamaze kuba igitero cy'inkotanyi hazamo na FPR nayo bafatanya mu buryo bwo kugira ngo basunike MRND ibintu bitari byoroshye muri icyo gihe ariko baje kubigera ku buryo banyuze mu masezerano ya Arusha yasinywe ku itariki ya 4 z'ukwezi kwa 8 1993 bemeje ko Faustin Twagiramungu azayobora leta no guverinoma y'inzibacyuho ya ihuriro guverinoma yari yemejwe izava muri iyo mishyikirano yo hagati y'amashyaka yose na FPR niko byagenze rero iyo guverinoma yaje kurahira ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa 7 1994 na minisitiri w'intebe Faustin Twagiramungu perezida akaba Bizimungu pasiteri hajyamo n'undi mwanya utari uteganyijwe mu by'ukuri mu masezerano ya Arusha umwanya wa vice perezida waje kwihabwa na n'uwari minisitiri w'ingabo wari perezida Kagame waje kuwihereza Faustin Twagiramungu yakoze mu bihe bikomeye cyane muri ayo makimbirane twarabikurikiranaga bari mu Rwanda n'abari mu mahanga kugeza ubwo yagiye ananizwa aza kwegura kuri uwo mwanya mu mwaka w'1995 mu kwezi kwa 8 hanyuma atunganya urugendo rwe ahungiye mu gihugu cy'Ububiligi ubu rero akaba ari mu Bubiligi ariko ageze mu Bubiligi ntabwo yari cya Faustin Twagiramungu yakunze kugira uruhare mu mashyirahamwe menshi yagiye avuka hanze y'igihugu arimo amashyaka yagiye atanga inama yagiye aboneka mu mbuga z'abanyarwanda zari zimukeneye ko abaganiza ku byerekeye amateka bari bamaze kwambuka Twagiramungu agize uruhare rukomeye cyane kugeza ubwo nawe rero yashinze ishyaka yise RDI Rwanda Rwiza Rwanda Dream Initiative ubu akaba ari perezida wayo ariko ntitwarangiza aya mateka Twagiramungu tuvunaguye tutababwiye ko mu mwaka w'2003 yiyemeje
uburyo budasanzwe hari abantu bajya bakoresha ngo uburyo budasanzwe ni uburyo budasanzwe umugabo twagira mu ngufu Faustin yiyemeje kujya mu matora agahangana na Perezida Kagame ibintu abantu batazi uburemere bwayo bwabyo bagira ngo barabibonye yaratotejwe muri ubwo kwiyamamaza ariko yasukanye intsinzi abantu bose barabizi baze ko twagira mu gatsinzi ari amatora ariko nyine bayakoze uko bayakoze nagira ngo rero uyu niwe tugiye kuganira muvuze muvunaguye hari ikintu naba nibagiwe yaza kucyongera ariko nagira ngo mpine kugira ngo twinjire mu kiganiro bwana twagira mungu turagushuhuje ikaze mu kiganiro mugize neza kunsuhuza mwagize neza no kunyakira mwanyakiriye neza munyakirije kandi amagambo meza ibyo muvuze byose mubwira abatwumva ariko mubivugaho nabyo harimo ukuri uretse akantu kamwe gato cyane ngomba gukosora ntabwo nagize amahirwe yo kwiga i Burayi yewe nize muri Canada ariko ari iby'i Burayi ari n'ubwo ibyo muri Canada ngira ngo byose ni kimwe n'ibintu by'abera muzamura akajwi ijwi wagatoye nibyo yeee mvuga gahoro cyangwa n'ibyuma hari bitameze neza muranyuba turakumva ariko bizamutse gatoya byafashe bakandahe rero kugira ngo oya n'ijwi gusa turakumva neza mpamvu okay ndumva nzakongera mvuge nkamwe muranyumva se noneho turakumva n'ibyo nababwiye mwabyumvise navuze ko ibyo wavuze byose binyerekeye nibyo wavuze ko nize i Burayi ntabwo nize i Burayi nize muri Canada naho ibindi byose rwose nibyo mwabitanze neza numva ntacyo nakosora kintu murakoze cyane ubwo reka dusubize ijambo mugenzi wacu Jean Claude Murindahabi ya urakoze Emmanuel kutwakirira umushyitsi turamushimira yuko ubu butumire bwari bumaze hafi ibyumweru bibiri ko rwose aho imfura zisezeraniye niho zihurira hari ibibazo rero nk'uko twabivuze dukeneye rwose kumva icyo bivugaho ariko ntabwo duhuye gutya turi batatu gusa ahubwo hari n'abandi benshi baduteze amatwi batureba ariko wenda twe tutabona amafoto yabo cyangwa video abo nabo hari ibitekerezo bashobora kutugezaho n'ibibazo ibyo turi bubigushyikirize kugira ngo ugire icyo ubivugaho kubera ko abantu bagukurikiye hari abatangiye no kutwoherereza rwose ibyo bibazo kandi ntabwo dushidikanya ko hari ibisubizo ubifitiye mu gutangira rero nyine duhere mu gihugu cy'u Rwanda mwebwe iyo mwitegereje muri iki gihe uko ibintu byifashe amakuru mubona cyane cyane duhereye nko ku bijyanye n'ikibazo cy'umutekano w'abanyarwanda imbere mu gihugu reka tunahere no ku makuru ababaje yavuba ahangaha aho umunyamakuru John Williams Ntwari yabuze ubuzima muri iyi minsi mu buryo buteye kwibazaho twe ntabwo tuzi wowe icyo ubitekerezaho tuzi ko ari amakuru warayamenye y'urupfu rw'uyu munyamakuru ubona umwe mu banyapolitike urabona biza muri za mpamvu zirimo z'ingenzi zatumye unegura ku mwanya wa minisitiri w'intebe muri za 95 urabona icyo kibazo cy'umutekano w'abanyarwanda kigihari urasanga hari aho bifitanye isano n'urupfu rw'uyu munyamakuru Faustin Twagiramungu urakoze cyane kuba wanyakiriye n'ijambo kugira ngo ngire ibyo mvuga ku bibazo byawe ikibazo cyawe cya mbere ni ikibazo gikomereye abanyarwanda bose ngira ngo gikomereye n'abayobozi bari mu gihugu
abayobozi kubera ko kuyobora u Rwanda nk'uko twabishaka byarabonye bigiriye mu byabo barakize ubu barabatenga bakava ku icumi bose bagasanga ari abantu ba mbere utangiriye kuri perezida ariko ibyo si byo twari dutegereje bavuga ngo nasezeye no kuri guverinoma ibyatumye nsezera ntabwo byarangiye nifuzaga ko byarangira ngiye mu matora nkaturwa nabyo ntibyashobotse abantu rero ndagira ngo abanyarwanda mwese aho turi hose ikintu cya mbere mugomba kwitondera ni amateka yanyu utazi nabo bateye igihugu sinzi niba amateka bayazi ikintu bazi ni ukuba umututsi gusa bakumva ko umututsi yakomeza agategeka nk'uko yategekaga igihe cyo kwa ba Rwabugiri cyangwa se ba se wa ba Rwabugiri ibintu byarahindutse abanyarwanda barashaka kuba abanyarwanda nyine igihugu cyabo ntawe ugomba gutegeka nk'uko abasushefu cyangwa se abashefu ariko ibyo tubona ubu ni agahomamunwa abantu baricwa abantu barakubitwa mu mihanda abantu barimo nta muntu rero ushobora kuba mu gihugu cye ahinda imishyitsi yumva ko niba adakoze akanaka baza kumukubita cyangwa se kumugirira nabi abantu barafungwa nta mpamvu abantu bakicwa nta mpamvu numvise uvuga iby'uriya mujurunalisite biteye agahinda ni ibintu biteye agahinda kwica umuntu nk'uri ufite imyaka 44 umujijije ko avuga ukuri ko umujijije ko atavuga ibyawe aho rero ni aho ngaho tugeze ntaho tugeze nkaba numva abari ku butegetsi bakwiye kwikubita agashyi bakumva ko gufata u Rwanda ukarufata uzanye inkota n'amacumu ugakomeza utyo ukiba amatora ukiba ibyari mu gihugu ugasigara uri uwa mbere mu bakize mu gihugu utari ukize iyo waturukaga ni ibintu bikomeye nkaba rero ngewe ngira ngo kuri icyo kibazo ni ikibazo kigomba kwitonda nkaba rero mbwira nanone si abanyarwanda mbwira gusa n'abazungu bafashije iriya ngoma bagombye kubyumva bakabisubiramo abantu barababaye turababaye pe impamvu mvuga ibi ngibi ni uko nahoze nireba ku ifoto hano nsanze narashaje kabisa pe ariko ntabwo bimbuza kuvuga amateka nanyuzemo ndi umwana hari abantu bitwa abatwari hakaba n'abantu bitwa abamutsi hakaba n'abo bazungu bategekaga twari tutarabona imipanasi ipanaze twayibonye umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kabiri nagiye gutangira amashuri muri koleje Saint André muri mirongo itanu n'icyenda nageze i Kigali hari ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa cyenda umwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itanu n'icyenda icyo gihe ntabwo nari nzi ko ndi n'umuhutu naje kubimenya nyuma abantu bambwiye ko ndi ibyo nkumva byarantangaje cyane kuko iwacu ya mu Kinyaga ntabwo hakunze kuba ibintu nk'ibyo ngibyo byo kurata indeshyo inyinya yirabura kuvugaho n'ibindi nyine urenzaho n'ibintu nk'ibyo ibyo ntabwo ari byo twebwe twabagamo ariko natangajwe n'icyo kibazo nyine cya moko kugeza na n'ubu ngiyo kiracyakomeza amoko y'abantu bavuga rumwe y'abantu bateka kimwe y'abantu bagiye bashyingirana y'abantu bagiye basangira ikigage bagasangira urwagwa bagasangira ubuki bagasangira n'imisango bagasangira n'amagambo ariko uzagira aho ngaho ngo hari aho dutandukanye ubuyumbu ndi mwiza pe ngo abana murebe muri ngusumba unyumvire koko ndetse akagira n'aho bamwe babishya rubantu ngo ni bahamite bahamite n'abantu bakomoka ku mugabo witwa Nowa cyangwa Nowe
We have to one with Koham, woman with Ham, we had to cook Sanga Siamuga in a room, Lavitanga. Aramu Mangabungara, Gomera Burara. I will ever Koham or you to me. Never shall go take you. Woo, Ninne, Beecha, Beaver, Bakuri Joshakins. Never ever creature, she was a cho, numba, you will go. Winuka also go into Kakimurkum the chan. Abantu bakubitwa ikiboko utakangwa nananana uyiruti ni ibintu bagomba guharira abana bato bize bajijutse bazi iwabo ibyo bakeneye ibintu byo kugarura ikintu gisa n'ingoma ya cyami ya Kagame abo byo tushaka rwose nyakuba Faustin twagira mungu uratwemerera tuguce no mu ijambo kugira ngo dusobanuze kurushaho kuko dufite amahirwe gukora ntabwo ari kenshi umuntu nkawe inarabibonye abasha kubona umwanya kugira ngo aze bya bibazo byacu n'ibyo abadukurikiye tubimugezeho ikibazo cy'amo kugikomojeho muri imisi no mu gihe cyashize twagiye tubikoraho ibiganiro byinshi wowe ugeze nko ku butegetsi wumva icyo kibazo wafasha abanyarwanda kugikemura gute muri make ikibazo cy'amoko ubunda mu kubgayo ntabwo ari kibazo ariko kubera ko aburwitwazo ugasanga haba imyiryane wabigenza ute wakora politiki imeze ite kugira ngo icyo kibazo kitabi kibazo kuko kitakwiye no kuba ikibazo ubundi yewe nabo mbona ko ari ikibazo byo kibazo kizanwa nabo babashura bashaka gukomeza kurata inkovu z'imiringa zitambaye agaciro ni iki kibazo kiri mu Rwanda abantu baravuga ururimi rumwe abantu barashingiranye abantu baranywanye abantu babanye ku misozi nta wigize agira agasozi k'abatutsi n'agasozi urumva nongere mbisubiremo se ko bashingiranye cyangwa se nongere mbisubiremo ko mu bitabo byanditse ko abatutsi nta bwinshi bari bafite iyo bataza kugira abantu bita abasinga abazigaba n'abandi mbese nk'abo ngabo n'abagise biranditse n'ibintu byanditse biranditse ko abo bantu mvuze abagisera abasinga nabo bandi bagiye kuvuga nyamara nari maze kubavuga abazigaba abo bazigaba barunguranye n'abatutsi kugeza igihe abazungu babyanditse bajya gutangaza identite bagiye bavuga bati hari abantu bamwe bashingiranye ntabwo tumenya kubavangura turatangira kuri aya moko aba bose ni abatutsi urumva kikibazo cy'abatutsi ariko nicyo kigiye kuzasenya igihugu cyacu njyewe numva ibyo by'abahutu n'abatutsi mugomba kubivamo amunavi abantu bavuga ururimi rumwe mukaba mufite ibintu by'ibitekerezo bimwe sinumva igituma mukomoka mugomba iteka kujya mu rugo umuntu akaza akireba muri mirwaro undi ati njyewe data yari umuntu rwose ugororotse n'ibinyoma bikurikiyeho perezida Kagame ntibumvise ejo bundi avuga ko ngo papa we ngo niwe wategekaga biba ngo ari no yuko cyitwa cyiso traffic pro yego ngateye ka traffic pro yampaye ibyo bintu nubwo twari bato twarabikurikiye nta muntu ushobora kugira traffic pro traffic pro yabanjwe n'abarimu bari hari yangira ngo muzima kabwo rero ibintu ariko nk'abana batoya barabyumva bakaba baracyari bavuga bati koko abo batindi babahutu bakoze ibara icyo kintu cyari icyo cya papa wa ewe umutware w'igihugu koko barabimwambura arakena ageze muri Uganda yanga gukora n'ibintu bitangaje cyane bibabaje nkaba rero njyewe nibwira ko kugira ngo nsubize igihe ikibazo cyawe abanyarwanda twebwe ubwacu ntabwo tugomba kubaza perezida ku byo tugomba gukora ahubwo twebwe tugomba kumubwira ibyo dushaka bikorwa urumva tugomba twebwe abanyarwanda twebwe abenegihugu kubwira abashaka kudutegeka uko twumva twategeka kugira ngo tugire icyo tugira ntabwo ari bo bagomba kutubwira ibyo dukora ntabwo twigishwa mu gihugu cyacu ikigomba rero gukorwa ni ukuduha uburyo bwo kuvuga ibitekerezo byacu tukabasaba ko ibyo bitekerezo byashyirwa mu bikorwa tukareka iby'amoko byo tukabica burundu ku byo bitazasubira ikibazo cyo kwironda uziko na mbere ya 94 gifite uko cyavugwaga uko abantu basabaga ko cyakosorwa
niba wemera yuko cyari kinariho hanyuma ntabwo niba tubaza iki kibazo ntabwo tukibaza gusa kubera ko kigaragara cyangwa n'abantu bakivuga ko gikwiye gukemuka muri iki gihe kwironda utonesha bishingiye aho y'abantu babashije kukivuga banagaragaza nyine nuko bagisohokamo bagikemura birumvikana ubu ngubu se niki ibyo byari kera ariko ibyo byari kera ubu ngubu umuntu aritunga aravuga ati umwana wanjye yarize niba yarize azagira akamaro nanjye mfite amaboko nshobora kujya guhingira kanaka akamushahara n'ibintu byinshi ikintu gishobora kugorana mu banyarwanda nyine mu bintu by'amasambu kubera ko ari benshi igihugu kikaba gito ibyo twabishakira amategeko ariko tinya nk'abantu bavuye muri Uganda ibintu byose barafashe nk'ibyanjye barabifashe nta muntu nishe nta muntu nibye asambuye urumva abaturage barumiwe ntabwo twebwe abantu baje gutwara bashaka kudukanyaga kurusha uko abakolonialisti babigenza ntabwo abanyarwanda bazabyemera abanyarwanda rero ngira ngo murabazi uba benshi aho perezida agiye ujya ubona bavuna amadosiye kandi sinakubwira bamukomera mu mashyi babishya bagera mu rugo batora agatsindwa n'imana barakwambuye n'ibi baradukuse twagize ibintu bigomba guhinduka banyarwanda akaza batwumva mwese mugashaka ikintu bita ubumwe bw'abanyarwanda ibi byo kurata inkovu z'imiringa byo birangire muha abana amahoro ibi nabonye ejo ubundi umuhungu wa Museveni yavuye i Kigali ngo bagomba gukora ngo empire empire ngo empire y'abahamite s'il vous plait vous comprenez ariko abantu barasesa cyane twebwe rero reka mbigarure mu kinyarwanda u Rwanda ni urwacu twebwe abanyarwanda u Rwanda si urw'abega babaka abega babakagara bose ntajya no kubabwira ubundi bagombye gufunga antruno bagafungirwa amateka mabi bagize bajya kwica umwami rutarindwa n'abana be n'umuryango n'iki byose bakatugunye n'ejo bundi bakaba baratinye kujya guhamba Kigeri barenze kujya kumushimwa Kigeri ntabwo yari mwene wabo Kigeri baje bamuhetse nk'abahetse umupfu usanzwe ajya gushimurwa kimwe n'abatindi s'il vous plait ubu ngubu wafashe igihugu ahari azi ko ari na mwene wabo kuko aho bahuriye ni kuri Kanjogera ntawabihakana ni abantu b'abavandimwe wigeze ubona Kigeri ngewe nkomera hari umugabo witwa Mpyisi ntabwo nziranye nawe iyo nari nziranye na Mpyisi namukomera amashyi wenyine ubundi wemera ko muri kariya karere kugeza na n'ubu akimuvuga Kigeri nabonanye nawe ndetse gato yego Kigeri nabonanye nawe inshuro enye ibyo naganiriye nawe sinshaka ubuhemu n'ubutinda abantu bamugiriye biragasimburirwa urumva ibi rero byo ariko niko iyo umuntu ashaka kukubwira ngo ni umututsi akumva ko ari umututsi kurusha Kigeri uwo muntu aba ari muntu ukira koko cyane cyane wowe usa n'ufitanye isano na Kigeri ariko murasetsa ibi by'amoko mubivemo mushake ubumwe bw'abanyarwanda byanze bikunze bitabaye ibyo muzamarana ntimuzamarana kubera ko ngo bamwe bashaka kuba abatutsi rwose ngo bakomeze ibitigikire no ni ugushaka uburyo bwo kwiba ibintu by'abatutsi ndategeka nka kujanjagura nkabeshya twajya no muri ibi ngibi byo kuvuga ngo turatorwa ni njye utegeka niyo ugomba gutegeka amajwi y'abantu bakayiba ariko mubona ko iki gihugu twakiba mukoma kuko tuganya igihugu cy'amaganya abantu bari hanze ntibashobora kuza kwimbika iyo bagumyeyo barise kubumva wenda ariko bashobora kuba bagira ikibazo no kugiririza nk'abanyirero ngira ngo iki kibazo baje ni ikibazo gikomeye cyane kandi ikibazo hari ubwo ejo bariya bari ku butegetsi bibwira ko bari ku butegetsi bategeka abantu meno nta bantu bategeka barabakanyaga ahubwo abantu barahunga ibiteka barangiza rero bakajya kubwira abantu nyine ngo abo ngabo ngo bakoze jenoside ariko abantu baratangaje no kutagira urukundo rwa rubanda umuntu araza agafata igihugu akica ibyumba
akarasa abantu barenze ibihumbi bibiri muri cya kigo bugamamo imvura iguye batera umupira araho kuri za stade abandi bagahungira inyacyongo igihumbi abandi bakazahungira nibyo ari igihumbi miliyoni zikazahunga zijya muri Kongo ukicamo nka miliyoni imwe ukaza no mu Rwanda ngo habayeho jenoside kandi ngo iyo jenoside si inyibazwa ngo igomba kubazwa abahutu bisho batutsi ni impamo abo bahutu bapfuye bo ntibabarwa mujye mumenya ko twese twapfuye urumva ikindi mujye mumenya ko abo bantu bafashe ubutegetsi ntabwo babafashe baje gukiza abatutsi iyo bakiza abatutsi ntabwo baba baragiye babiruka bamwe babafashe ari abitwa bakaje guhakwa ari bamwe bari baravuye Bujumbura ari bande yandi ngo bavuge ngo ibintu ngibyo ngo abatutsi twaraje abatutsi baje n'abaye kubaje abantu b'abacuruzi n'abamama franchement ngo ubwize ukuri ibintu nibyo kwitondera cyane cyane icyo kibazo cy'abahutu n'abatutsi kigomba kurangira mu mitwe y'abantu nta muntu uza ngo yice Kizito hanyuma avuge ngo aracyari umututsi kimwe n'abandi batutsi nta muntu umwicanye Kizito wakwica Kizito ukavuga ngo urashaka gukiza abatutsi koko umuntu avuga ko afitanye isano na Kigirigiri bakamuhamba nk'uhamba umuntu w'umutindi ukagiyeho ukaza kuvuga ngo urashaka umuntu w'abatutsi turuwa ukaza uvuga ko ariwe nawe wa mbere wabaye uwa mbere mu gihugu mu bantu batuzi kiswe sesa pour histoire tangiyeho amagambo yanjye nayo ngayo kuri iki kibazo iki kibazo kigomba guhinduka rwose ugize neza kuba wakibajije ibintu biracyakomeye mu Rwanda ikintu ntangirizaho ni banyarwanda ikintu mugomba kwitaho ni kimwe ni mumenye ko musangiye ururimi mumenye ko musangiye igihugu mumenye ko musangiye kuba mwa umugambi umwe wo kubaka kiriya gihugu mutabaye abahutu cyangwa mu Batutsi ibyo mubyumve ibyo abatutsi n'abahutu ni mubirekere abakoloni babyanditse mu bitabo muvuye muti turi abanyarwanda kanuni tuzahinga kinyarwanda tubibe kinyarwanda dukame kinyarwanda twubake kinyarwanda turagire n'izacu kinyarwanda ariko ibintu byamba urakoze Faustin Twagiramungu Emmanuel tutarava kuri icyo kibazo hari icyo ushaka kugira ngo urakoze cyane na tutarava kuri icyo kibazo nagira ngo mbaze Twagiramungu ko icyo atekereza ku mikorere ya FPR ejo bundi yavuze ko yavanye indangamuntu azivanyemo amoko ko ari igikorwa gikomeye cyane yakoze cyerekeye uguca amoko nyine kutazongera kugira ayo moko atandukanye abanyarwanda ese birahagije cyangwa se bifite ikindi kintu bihatse hari ikindi yongeyeho ni icyo bise ngo ndi umunyarwanda ngo bivuga ko abanyarwanda bavuga kwiyumva nk'abanyarwanda ariko se mu mikorere uko mureba ndi umunyarwanda isobanura iki igomba gusobanura n'ibyo bibazo byo kubabeshya barabiyobewe se ko ngira ngo abita abatutsi bazasigara ari bake cyane kuko n'ubundi ni bake cyane kuko n'abarasista n'abantu bibwira ko ari bo bafite hari ubureme imana yabahaye kurusha abantu ni nabo bipfira hari abatutsi b'amabinga hari n'abatutsi b'amazuru bangana na imvugo presque urumva abo ntibavuga babaye abahutu icyo kibazo cyo kuvuga ngo ngo bihinduye muri identite irangize yo mayira abantu bakoresha araza bakakurya inzara bati wowe shaho uri mwene ibyo bya mwene ndi nabyo ni ibintu bigomba kurangira nkaba nibwira ko kwanika ko turi abanyarwanda mu bitabo ni ibya buri wese ariko uko babikoresha si ibyo ni ukubesha amahanga biriya ni nko kuvuga bati twakoze ibara twakomeje gutwara twitwara nk'abatutsi kandi tuvuga ko abatutsi aribo bapfuye bonyine noneho nimuze twebwe tubatangiye tuvuge ko abantu bose babaye abanyarwanda icyo ni ikinyoma ikintu kiza bikiza ni iki ni ukubaza abanyarwanda bose ikintu bashaka kuba cyo nawe uvuga ngo leta siriya ni leta yo guhindura ibintu by'abantu ibindi bintu by'abantu se tuba turi hano biriya ni ukubeshya bazabwira abanyarwanda ibyo bashaka gukora wenda bo bazumvikana kandi ntacyo bapfaga abanyarwanda franchement cyane cyane ngaba baba ku misozi ntacyo bapfa ikindi mujye mumenya ko ibyo abatutsi byahindutse kubera ingoma ya Kagame muzabanze murebe abatutsi yishe nabo yambuye ibintu byabo ibyo byararanye
haba umuntu yaza kugira ngo mvuye Kampala cyangwa se muri Uganda ngo ndakizwe mu Rwanda cyo waba umunyarwanda se umututsi ukica bigarara koko nta soni cyangwa se ukica Kizito ubahura ubusa cyangwa ukabamburira ibyabo cyangwa abandi ukubikira mu kica abantu bimeze gutera ibintu bigomba guhinduka nibidahinduka hari ubwo mwavuga ngo muzahindurwa n'Imana Imana ntimukayirenga Imana yabahaye ubwenge ibaha no kuba mwakwemera mugatanga ibitambo mukazakiza abasigaye ariko njye uko mbona abo bantu bitwaye muri iyi gihe ibintu bigomba guhinduka byanze bikunze nibo bategetsi nibabihindure bareke kwikiza barakize barakize nanjye uvuga ubu ngubu ibyanjye barabisubwa ko ubu nabaye mutindi sinajya kubeshya ariko nari mfite ibintu mu Rwanda amazu barasenye ibintu baritwarira basigaye bohereza n'abantu iwacu biriya hitwaga muri Gisho abahutu bavuye muri Tanzania bakaza ngo kubaza aho kwatwagira bihugu baba koko ntasoni ubwo guca imigani urekeraho rero iki kibazo ni ikibazo gikomeye abazagiha umuti sabafashe ntabwo ari abafashe igihugu cyacu bagenda bigikabaho abanyarwanda ngo jenoside tutsi gusa ngo ariko bivuga singiye kuvuga jyewe byanjye kuko sigiye wapfushije abantu jyewe ariko y'abantu umuntu ava iri Kantarange akaza ati ninge uzi icyo jenoside tutsi icyo ari icyo ari cyo muri cy'abanyarwanda babanye icyo gihe n'abapfushije n'abagushije baba muri Congo barire bavuge baba bapfushije njyewe rero nkaba nibwira ko ibya jenoside y'abatutsi n'abahutu ni ikintu byihure uvuge ko mwapfushije kandi mube umunyarwanda umwe rukumbi ukagenzurwa na leta haba mu bitabo uwumva ni umututsi akumva atanezerewe mu Rwanda ubundi yakwigira hane ikimwe numva ko ari umuhutu ariko akumva arengana nawe yagenda hane ariko ntabwo ari byo dushaka tugomba kubana mu gihugu urabyumva sinzi rero niba igisubizo cyawe ntarengereye ya nyakuba Faustin twagira mu kindi yakimbazaga ya hari wakomoje nkuko twa tubibajije ku bintu bijyanye n'umutekano ihohoterwa ry'abantu hakaba nicyo cy'imitungo nawe uvuga ko ufite uburyo wahohotewemo urakurikira cyane nk'umunyapolitike uzi ibibazo bijyanye n'imitungo itimukanwa dufashe mu rwego rw'ubuhinzi abantu bamaze kumenyera kumva ikibazo cy'uko n'abahinga usanga ahanini atari ubwabo bigirira inyungu ahubwo babijyaniye mu makusanyirizo ugasanga mu by'ukuri bazana bikurikira bajya kubigura no ku giciro kirenze ayo baguriwe ibyo byose biza mu kibazo gikunzwe kuvugwa cyane n'abanyarwanda akarengane bafite ariko noneho kubera ko umuntu atatinda ku bibazo kuko ibibazo byo biragaragarira buri wese kuko abanyarwanda ubwo babyivugira ahubwo ikibazo gikwiye igisubizo ni ukumenya ngo abanyarwanda babyivanamo bate ariko cyane cyane duhereye kuri mwe bw'abanyapolitike mubona uburyo bwo kubyivana mu muti nyawo inzira yo kugira ngo abantu babyivanemo ni iyihe ni ukuvuga nk'amwe abanyapolitike batavuga rumwe n'ubutegetsi murabona mwaguhindura gute uyu munsi birakwiye ko ijwi ryawe ryumvikana tukumva murabona inzira yo guhindura ubwo butegetsi nk'uko mubifite mu ntego ari iyihe gute gute se ariko mwebwe ko muri babiri muri aha ngaha n'abandi benda batumva hari abo bantu bize amashuri urumva ko ubu ngubu abantu bajya gufata amahiri ngo bagiye gufata abantu bari ku butegetsi kuko bavuga bateka nabi ahubwo abo bari ku butegetsi bo bafata imbunda bakagenda bakabarasa bakabarangiza ikintu cyabirangiza se ni ikintu cyabirangiza nta kubeshya ni kimwe gusa nonyine mbisubiremo se ni ukuva muri ibyo bibazo bya muntu abantu bakaba abanyarwanda bakagira na demokarasi bagatura uwo bashaka wumva bazabagirira atari abo ngabo baza baritwaje imbunda twajya kwiyamamaza amajwi bakayiba bagashaka no kudutsinda mu gihugu rero twanatsinze tukavamo twiruka urumva
eh bagafata ubutegetsi reka sinakubiza bavuga ko babonye 98 bayahawe nani bayahawe nani koko fashu urabona umuturage yabiyenza niba ashaka gufata gutora umuntu witwa Sebyatsi akamutorera ko yumva afite ubushobozi bwo kuzayobora agace atuyemo tuvuge wenda niba ari bya commune cyangwa se niyo byaba ari bisanzwe bitari bya commune by'akarere ni umuhuru uhusa rwo gutera ubutoro washaka s'il vous plaît eh ni mumuhe uburenganzira ariko igihugu si cyacu twebwe individu igihugu ni cya rubanda ni muri kirero rubanda bategeke cyane cyane muri siècle tugezemo ya 21 ntabwo hano twaje mu bintu by'ubuhake bwimba cyangwa se by'abagenda bavuga ngo ubwo bahunze bakaba baragarutse bafata byose no byararangiye ibyo byajyanye n'ingoma zaraye icyo dushaka no guha umunyarwanda uburenganzira mu gihugu cye igihugu cy'abasekuruza be akumva ko ari icye akakigiramo amahoro akaba yatora uwo ashatse ngo amutegeke ariko iby'ubujura byo kwiba amajwi byo kwiba ibintu by'abantu masambu barafashe iki alo nono njyewe franchement mubwize ukuri abanyarwanda baritonda cyane baritonda iyo batitonda ubu ngubu twarongeye tukajya nko mu mihanda tukemera tukaraswamo wenda miliyoni ariko ibintu byacu tukagira umutima mu gitereko hano gutegekwa n'abantu baza babaze nk'abajura bashaka gufata ibintu byose ni incuro ko bari babishwe bonyine biratangaje cyane iteka ntanga urugero cyane cyane nko ku bana b'abatutsi barumiwe barumiwe cyangwa abatutsi bari bategereje ko abo ngabo ngo bava mu zava za Uganda ngo hari icyo bazabamarira babamariye iki kubabeshya ngo barabakijije babakijije iki babakijije interahamwe se babakijije interahamwe zimwe biruka baririmba ngo ziri mu ishyamba niba si bamwe ngo we ngo ntabwo bafite ngo abantu ngo mu mashyamba ngo bazabanze bazane sinamenya ba no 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 écoutez monsieur jewe ibyanye ndabivuga simbivuga kubera ko wenda mfite ibitekerezo kurusha iby'abandi ndabivugira kubera amateka nanyuzemo nkabivugira kubera uburyo narezwemo nkabivugira kubera inshuti nagize nkiri umwana kugeza amagingo aya nkaba ntarabonye ibintu nk'ibyo mbona ubungubu franchement biteye agahinda ibi ngibi nta naho bihuriye n'ubuhake ikindi iyo abantu bakubwira ko bahunze hari abantu benshi bahunze ko batashakaga kuba mu gihugu giteye ko n'abahoze ari abagaragu urumva n'ibyo gusa ntugire ngo ni ibindi none rero bamwe baragarutse ngo bakagaruka nsobanuze nakubafite twagira mu ngo uravuga uti ntabwo byumvikana yuko igihugu cyaba kiyoborwa mu buryo bumeze nk'ubuhake ni ukuvuga ko n'ayo matora uvuga ntashobora kuba mu butegetsi bumeze gutyo ngo abe ari amatora anyuze mu mucyo no mu bwisanzure niyo mpamvu ikibazo mwebwe muyobora amashyaka cyangwa muyarimo mukora politike ni ukuvuga ko hari ikibazo mufitiye umuti wo kumenya ngo n'ayo matora yaba habanje kuba imiterere y'ubutegetsi ituma ayo matora aba mu mucyo buri wese agatora koko kandi ntihagira amajwi yibwa niyo mpamvu tukubaza ngo mu gihe muri iyi minsi twumvaga bamwe bavuga bati buriya butegetsi ntabwo bushobora guhinduka butavanyweho nk'uko bwagiyeho uko bwagiyeho abantu barabuzi ariko abandi bakavuga bati abandi bakivugira ko bafite inzira y'amahoro yo kugira ngo ubwo butegetsi babuhindure ni ukuvuga guhaguruka bakabuvanaho mu nzira y'amahoro niyo mpamvu tugira ngo mu buryo bweruye nawe ubwira abantu iyo nzira yo guhindura ubwo butegetsi ni iyihe ntabwo ari amatora amatora aza hamaze kubaho imiterere ituma ayo matora abaho mu buryo bunoze nicyo tugira ngo gifutuke inzira yo kuvanaho ubwo butegetsi kuko mushaka ubutegetsi kuvanaho rero ni gute ariko ubutegetsi aho abantu bageze nyirango imyaka igiye kuba 30 abafashe igihugu bayizi amagambo basigaye bavuga urayazi iyo umuntu akubwira ngo baratubwiye ngo tuzafate sinzi ngo ari iki ngo
ikintu cyo kurimbura abantu zunze ubumwe kivuze mu bwongereza mu cyongereza kabarebe general kabarebe ya machine ngo yitwa ngo kiri machine harya killing machine ariko yewe umva ari ibintu biri mugomba kujya mugereranya mujye mugereranya ingoma ya cyami mugereranya n'ingoma ya bakaga ntaho bihuriye nta ngoma y'umwami yigeze ivuga ko bagomba gushaka killing machine yo kujya yica abantu badashaka ko bakwiye uri imagine wowe killing machine ubwira n'abana ko ariko shobuja yakubwiye ko aho gushaka imachine mu karimbura batavuga none namwe muravuga ngo iyo amatora nyine abantu iyo kiringi mashini niba bavuga bati nimutatu tora tufata kiringi mashini zimugarageza koko ni ibibazo bikomeye cyane ni ibibazo ikintu kigomba gukorwa tuzatanga ibitambo nta kundi byagenda hagomba gutangwa ibindi bitambo kugira ngo abandi banyarwanda bazavuka cyo gite kiriho babe mu gihugu cyane aba bantu baje ntabwo baje twebwe baje kugirira neza baje kwikiza no kubeshya ngo barabirukanye mu gihugu niba birukanye mu gihugu ko njye noneho nari umwana zihabye arashobora gukora ariko ndabizi ibintu byabaye ndabizi nta muntu wirukanye bariya abantu mu gihugu umuntu yaratekerezaga ati hashize ibinyejana ibi n'ibi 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 dutwaye igihugu none mwene se bitoki araje waje kuntegeka ugahambira ukagenda urumva benshi niko bagiye abantu bagiye muri 31 ntubyumva babika abagiye muri 62 ntibabika abagiye muri 59 bahungiye muri za paruwase bajya hehe abari batuye ku mupaka wenda baragiye njyewe ntuye ku mupaka wa Kongo nta muntu wambeshya najyaga njya kumva misa muri Kongo ahantu hitwa Inyanyizi urumva se ntabwo muri 59 ibintu byabaye mu minsi yashize ntaho bihuriye n'ibyabaye nyine nta ibyabaye mu minsi yashize ntaho bihuriye n'ibyabaye muri 59 abantu benshi baragiye kandi ko niko ibintu byari bimeze kuvuga ngo umwe ni se ibishyimbo arabaza kugutegeka ari wowe wamutegekaga uwo muntu akaba yaraguhingiraga akaza ngo ngiye kugutegeka bitwa nawe ni uko waba ugatekereza n'uwo uzakuvomera amazi ukamubura uzakuragirira inka uzamubona hehe uzakuka amasi uzamubona hehe noneho wowe uzakubona wikoreye akabindi k'amazi cyangwa se akakubona nawe urayizo nka ukuka amasi iwawe nta mugaragu ugifite ibyiza ni uko wari kugenda reka rero nguhuriye njyewe mfite abantu baje kurokirita data ngo nahunge ntabwo nari nzi guhunga ibyo ari byo ariko narabyumvise ngo nahunge data yari umunyarwanda ariko ntabwo nibwo wenda ngo atabaye umutware cyangwa se ngo bamwitse ariko data nyinshi yari umugaragu w'umwami yabaye umugaragu wa Musinga wari umugaragu wa Rudahigwa agabana na Rudahigwa mu mwaka w'1953 ni ho bagabanye bari batuye urumva ntabwo rero abantu bazaza ubu ngubu noneho ngo badufite ngo baje ngo ari abandi bandi ngo kubera ko bahunze ntabwo bahunze kubera ko babica jamais abenshi bahunze kubera ko badashaka ubutegetsi bw'abo bantu kandi mujye mumenya ko ubwo butegetsi mu by'ukuri atari abahutu bamubayeho abantu bamwe niko bibwira iyo loni itavuga iti ni mutore nta repubulika yagombaga kuba nta n'ubwo abatutsi bagomba kuba iyo numva ntibakajye kujijuka babiharaniye Twagiramungu hari abanyarwanda bari bamaze kujijuka bari bamaze kubona ko abantu bagomba kunganya uburenganzira ibyo ngibyo byabayeho bagire rwari Kayibanda bambonye umutwa Dominico n'abandi ibyo bintu ariko barabiharaniye biranditse mu mateka ibyo ngibyo nyine ibyo uvuga nibyo ariko abari ku butegetsi icyo gihe n'abo ngabo babaga ibwami kugira ngo papa wa perezida w'ubu ngubu we yari umuntu wo mu rwego rwo hejuru mu mwega w'umwakagara uretse ko abakagara benshi babaye abicanyi ibyo nibo bise byo abakurutu barabarimbura ngira ngo ni nk'umugenzo ahari ariko kuvuga ko ngo ntacyo bagombaga guhunga bo bahunze kudashaka kuzahinga kudashaka kuragira ibyabo n'ibindi byinshi ntabwo abahutu bagiye mu mazu yose ngo bagiye gucotsa ntubona urabona ko byari bimeze ahubwo harimo abantu babarukita bati ubwo Kigeli avuye mu gihugu
yagiye ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa kangahe kwa gatandatu hasigaye iminsi ibiri ngo Kongo ibone independence avuga ko agiye kuzabonana n'abantu ngo baje mu muri independence kandi akavugana na umwe yagarutse ariko ntabwo ari abahutu bambwiye ngo ntagarutse babibwiwe n'umuntu ngo witwa Harwa ko uratagaruka kubera ko yagiye ntarusafite kandi kuko bari barumiye agaruka ngiye ibyo ngibyo byo kugaruka mu Rwanda hari abamesha ngo arabona abonye ngo babahanga cyane bavuga ngo yanyuze iyo mu iri hamwe ku mupaka w'uyu wa Uganda n'u Rwanda ni hehe hari igatuna hari igatuna yagatuna hatari igatuna ni hehe hari ya mu muri parimo hari na ka gitumba yego ni ka gitumba na gatuna eh hari wowe numvise avuga ngo yanyuze bari igatuna yeri yambwiye aho yanyuze yewe ngiye twarabonanye katofwa umbwira ko yanyuze i Burundi ahinguka mu Bugesera mu Bugesera mushyira mu modoka ageze kuri Nyabarongo bamwambitse imyenda nk'iyo umugore wari utwaye imodoka ati nyabune kandi hari hafunze ati mutubabarire atabyarira mu modoka baramujyana icyo gihe kigeri kuko yaraje yaraje abantu bajya muri referendum yo gutora niba bashaka kureka cyangwa se ubwa yaraje ndetse n'inyongera n'inyamirambo iyi ntawabwo simbizi bajugunye impapuro mu mwambagarutse mu gihe ariko bwarakeye nyine ku munsi w'amatora urangiye baharu abungaho bavuga ko bamenye hara aho ari ari yari hafi ya ya Kigali iri sene famille ngira ngo ni kwa ku muntu we wigeze gutegeka runari niba yitwa umunyari n'umunyakinya nuko baramufata bamushyira muri helikopteri bamushyira mu Bujumbura kugeza igihe azasubirira muri Tanzania ibintu nk'ibyo ibyo rero numva ntabwo ari ibintu umuntu yajya kwirwa avuga ko ibyabaye byose yari hari abahutu babikoze aba bantu batwitse abantu bagize bate ibindi hari ibyakozwe n'abazungu kandi babikora mu buryo hari n'ibyakozwe na Loni ikindi abo bantu bazi ubwenge uvuga barimo n'amakuza amakuza se si mwene wabo yashingiwe se mu miryango y'iwabo wa Kagame kandi hari urubyiruko kandi bandi bose hari uyobewe ko yafashiwe umunyiginya nyawe w'umukobwa ko atari ibyo kubeshya abantu bigize bangana kugeza n'igihe se bataruhurana no ibintu byazamo n'abantu ba extremiste gusa bumva ko bagomba gutegeka abahutu bakomeje kwibera abahutu ko babaye niba atari ibyo ngibyo baragiye bagiye muri za Congo bagiye na za Uganda kandi bakazagaruka kandi kuko bashatse kugaruka ariko n'inyenzi bitaga inyenzi zateye sekefi nimubizi ikibazo cyanyu ni ikibazo gishimishije cyane ariko solution ahiri solution ahiri ni hamwe nta nubwo ari mu matora emera ko uri umunyarwanda empoyenti ikindi uri umunyarwanda urashaka abanyarwanda babane mu mahoro nimwemere ko batora uwo bategeka bashatse urumva atari ubwo ngo mujye kwiba amajwi ngo hanyuma twikomereze ibyacu ibyo ngibyo byonyine murumva hari amahane bitera koko ya utwemereye turagira ngo tunyuzemo akanya gato uhumeke ariko turaba twumva abategetsi babiri bo mu Rwanda kubera ko ibyo bakomozaho ni ibibazo bikomeye kandi abagomba kubibonera umuti n'abanyarwanda hari n'uwagira ati kwisonga abanyapolitike bayoboye amashyaka nkawe mutumirwa wacu Faustin Twagiramungu tuturumva rero reka duhere kuri General James Kabarebe kuko mukanya wa mukomojeho wenda hari nu mubadukurikiye hari ushobora kuba ataramwumvise aho nyine yagiraga ati wari utuyoboye yatubwiye ko ngo yababwiye ko bagomba gukora kiringi mashini idagira ikintu na kimwe icaho baba abantu baba ni bindi byose ikarimbura reka tumwumve nitumara kumva turanumva president w'u Rwanda Paul Kagame nyuma yaho gatoya his excellence araza his excellence aje arantumiza kugira ngo mbe aide de camp we umuofisi muri hafi kuri buri kintu cyose his excellence yatanze amabwiriza muri kuri training ya RDF kandi
kamara ni chifu chavuze gihinduka itegeko yaravuze ngo ndashaka RDF kuba trained kuba a killing machine akwiciye ntagira igisigara ya mu nyamerere duhita dukurikizaho kumva president Paul Kagame impamvu nuko ibyo asobanura turi bubaze umutumwa wacu niba bona haraho bihuriye nibimaze kuvugwa n'umujyanama we mu by'umutekano Paul Kagame rero nawe ni mu minsi ishize aho yagiraga ati turakize pe reka mwumve uburyo yavuze ko agira ati yavugaga nyine ahereye ku bategetsi abanyarwanda avuga ngo turakize pe ku mutima yakomozaga ku bijyanye n'uko banabasha no kohereza ingabo hirya no hino mu by'umutekano hirya no hino mu bindi bihugu akavuga ko nubwo nta mikoro ariko ko ku mutima abanyarwanda bakize nawe arimo n'abandi bategetsi reka tumwumve turebe niba araho bihuriye n'ibyo General James Kabarebe amaze kuvuga United Nations Roni ibikorwa hagati y'ibihugu byacu n'ibindi bihugu nka Mozambique dukorana n'igihugu cya Mozambique muri Central African Republic dufite uburyo bubiri nukorana na Roni no gukorana n'icyo gihugu byombi birabanyikiranye South Sudan dukorana na UN ibi byose bimwe ntabwo turi igihugu gikize na busa dukize ku bindi ntabwo dukize mu buryo bw'ubukungu ariko mu mutima n'ubushake turakize pe yuko ku mutima yemeza ko ati turakize pe hanyuma sinzi niba bifite aho bihuriye n'ibyo umujyanama we mu by'umutekano General James Kabarebe avuga yuko basabwe kuba killing machine itagira icyicaho itakirimbuye turagira ngo twumve impamvu y'aya magambo kongera kuyumvisha n'abayumvishe kugira ngo ariko twumve Faustin twagira mu gice yavugaho ni kigaragaza uburemere bw'ibibazo binagoye kuba byakemurwa ugakumvuga ko bigoye si ukuvuga ko bitakemurwa ahubwo mukwiye kutubwira ukuntu mwakemura ibibazo nk'ibyo bigaragara bimaze imyaka ingana gutya abantu bivugira ko babwiwe kuba killing machine hanyuma uraza kutubwira niba bidahabanye no kutubwira ko hari ugukira ku mutima Poste twagira mungu ugize neza ariko wagombaga no kucheka nibuza kugaruka bya president Kagame uraza kugarukaho na wenda na bibi ariko bya Kabarebe byo biratangaje kubona bivugira imbere y'abana bakaba barana muri izi bibona mufunze ahubwo niba ari ubwoba niba ari ubugurye niba ari abana bakamukomera mu mashyi bakoma mu mashyi ati databuja yarambwiye ngo dukora uko dushoboye kose dushakiye ikintu kimeze nka kiringa imashini tubarimbure tumurangize uranyumva abantu bagakoma mu mashyi naso koko murumva aho tujya ari hehe koko killing machine abantu mubatsembe ariko babwira ko bishe miliyoni muri Congo batahubwo turasubira yo dufate Congo yamaye ni igitangaza ubabwira ko bisha abantu mu Rwanda reka da ni mu byo kora abatutsi bapfuye bonye izindi ntuzabyemera ntabwo nta bisubizo nyine mfite kuri ibi bibazo buri wese wumvise ibyo Kabarebe yavuze perezida ntamufunge cyangwa se ngo hakane ati sinigeze mvuga ibyo bintu iyi ngoma igomba kuvaho a mon point de vue niba turi abanyarwanda twemera ko turi abanyarwanda reka tureke kubaho turi batutsi njyewe simbyemera byarangiranye n'ingoma za cyami birangirana na repubulika yapfuyeho ubu ngubu hakaba hasigayeho cyami tutazi ubwoko bwayo
nibintu abanyarwanda bagomba kumva nta bashumba b'inka tugishaka nta n'amashyo tugishaka nta niki urumva nta n'ubuhake nta mutware nta gisonga turi abanyarwanda kanuni tugomba gukora noneho ku buryo bwose dushoboye kugira ngo twubake u Rwanda n'abanyarwanda bene igihugu ibindi biriya ni ibintu byo kubeshya kuri icyo ngicyo rero cyo kuvuga ngo kiringi mashini umuntu niyongera kubabwira ngo kiringi mashini muzavugure muti ni wowe kiringi wenyine utabaza ku kiringi wenyine ntabwo bishoboka ntabwo ushobora kuba mu gihugu ngo kiriya icyo umuperezida aza akavuga ko yamara abantu akandetse agahagarara hagati y'abana ati nyinshi se ndashonga yari yarenzera umurongo utukura gacya ati nishe kanaka ni ibyo bintu nk'ibyo ngibyo abantu bose bakakoma mu mashyi ibi bintu bigomba kurangira antuni bitarangiye ibi ni ibyago tuzaba tugize twarwanije ingoma ya gihake ivaho silivupure ariko iyi ngiyi ntimuzayishobora niba mukomeje muto cyane cyane abo ngaho bavuga ko bize cyangwa nanjye reka nishyiremo ndi muri abo twakora iki se kwandika mu binyamateka umuntu ari hariya yivugira ibyo ashaka reba nk'ibyo amaze kuvuga n'ibindi ahora avuga kujya mu ruhame ukabwira abantu uti nishe umuntu urumva reka nguhuruye ni ibintu bikomeye kuri ibi ngibi bibazo byose mubaza kubera ko n'abategetsi bamwe cyane cyane nk'aba kiliziya gatolika ubonye batatu ariko ndaguhuye abantu umuntu wishe Habyarimana si undi ni Kagame yabyemereye kuri radiyo BBC ababajwe n'umuzungu ntabwo ari radiyo na televiziyo n'umuzungu niba yuko yitwa wamukajije rwose ageze aho ngaho ati jumafu niba naranabije urumva kuba yarishe Habyarimana na perezida w'u Burundi ni ibintu twese tuzi ariko umuntu arigaramiye nta muntu umubaza akugiriye muri Kongo umuntu bazanye bamubeshya ngo hari ibyo bazamukizamo bamugize igikoresho Kabila baramwica urumva uwo nguwo uvuga ngo kiringi mashini ariko ko mujya mubyibaza ko umunyarwanda agenda akigira shefu de major w'igihugu nka kiriya gifite ibirometero kare niba ari ningira ngo ni miliyoni ebyiri sinzi n'ibindi ibyo bya 600 hari n'ibindi ntabwo bahuriye n'u Rwanda akemera ko akavuga ihi aho tuvuwa afunguye umunwa akavuga ko ari shefu deta majoro wa kigali twishe abantu bakirimo n'ubu turacyabica turagifashe bari abantu bagiye kuva muri Kongo habaye habagabo none barashaka gusubirayo ku mayeri ngo na bya bindi ngo bya M23 ibya Kongo turaza kubigeraho ibya Kongo turaza kubigeraho nyakubahwa twagira ndabyumvise umbabarire kuko natandukiriye gatoya reka turangize iyi ngiki cya kiringi mashini mu banyarwanda iki kintu cya kiringi mashini banyarwanda banyarwandakazi cyane cyane rubyiruko nimushyire mu bwonko bwanyu mumenye ko igihugu ari icyanyu nta muntu ugomba kubabwira ko yabicisha kiringi mashini ngo mutege umugongo cyangwa se mutege ijosi mugomba kujya mu muhanda ahubwo ibintu mukabyamagara kubona abantu bataragiye mu muhanda bavuga bati twa n'abapfuye koko mwabagize babakiringi mashini no nta edikasiyo twaba dufite ku bana bacu ibya perezida byo rero ibyo ahora yivugira n'ibyo ngibyo nyine ni ukuvuga ati kuko yavugaga ko babasha kohereza ingabo zijya kubahiriza umutekano mu bindi bihugu ko biva ku mutima mwiza ko u Rwanda rudakiza ariko ko ngo nubwo nta mikoro ari ku mutima mwiza uhari urabivuga iki ibyo byo numva ari nk'ibyo gukina ni nko kuvuga ati yewe mfite ingabo nta wuncunga nizange sizi igihugu nize bwite urumva se ingabo kandi kuko nize bwite niyo muntu wagira ngo tugeze dute aravuga ko abantu bagomba gufata kiringi mashini bakamara abantu n'abo ngabo yagenda akabafasha akababwira ati muzagende mugakora ibya kiringi mashini ariko muzabereke ko mufite ubushobozi none se ibihugu bya Afurika byemera Kagame ni ishyano ryose kubera ko baba batazi ibyo akora mu gihugu cye kandi za
za media zimwe zabo z'abazungu zabo z'abandi umuntu zarakomeza muraka cyane kugeza ku Bafaransa none se Bafaransa Kagame ntiyabasenyeye zimwe bya bizu bari barubatse hari ikigari hano bizi ya centre français bari centre culturel franco-rwandais yabisenye bari ariko bukeye se byababujije kumusaba ngo mubyeyi ngo duhe umuntu uzajya kumutegeka francophone bari franco biya bintu biteye isoni urumva iwacu igifaransa baragiciye ariko utegeka igifaransa abavuga igifaransa n'imana ntabwo gusa ari Kagame kubera uriya mudamu yohereje ejo bundi hano ubona naho bigeze bamutora baravuze ngo ntikomereze urumva none rero ngo bamushaka ngo tuzajyana ingabo ngo ingabo zizazatwara za kiringi imashini n'izindi simbizi njyewe numva Perezida Kagame yari akwiye kureba ibiri mu gihugu bamufitiye urukundo akareba niba abanyarwanda bishimye kubyo akora n'ibyo yakoze mbere yo kujya kwereka abazungu n'abanyamahanga ko afite ingabo zo kuba zamuhita bari ukabona bimushimishije iyo abantu bari mu kaga bakamukomera amashyi batabishaka kugira ngo atabarindurira mu nama bajemo reka reka ntabwo biriya niyo inkanga imitegekere ya buriya butegetsi bw'ifaransa uretse ibinyibiro by'amazu amazu bubatse mu Rwanda n'abandi bari kubaka amazu yari yubatswe basanze ahari ntabwo ariyo yari ahari igihe cya koroni cyangwa se igihe abandi nabo bari bakoze ibyo bashakaga kandi ntabwo bari abazu abandi bari bazakoruta bariba ibintu byose bashatse muri Congo none bashaka no gufata Congo ariko Mon Dieu. Ya turaza kwagera mu kanya Emmanuel hari ikibazo yaragiye kubaza cyangwa igitekerezo urakoze yarakomoje nyine kuri izo ngabo zoherezwa mu mahanga ndetse Kagame yaravuze aho zohereje muri South Sudan muri République Centrafricaine muri Mozambique aho se turahabona ingabo z'u Rwanda nkuko Faustin Twagiramungu yarabivuze ntabwo ari ingabo z'igihugu zoherezwa ku buryo bw'igihugu kubera ko ntibimenyeshwa abaturage ntibimenyeshwa depite ntawe ubyemeza ni ibintu bifatwaho icyemezo na Kagame wenyine ariko muri rusange hakaba hari abantu babibonamo umugambi munini wihishe nk'uko yenda uko ingabo z'u Rwanda zigenda zijya muri ibyo bihugu haba harimo n'ibintu byo gushaka kuzakururiza ibyo bihugu ku buryo bwa bw'ibyo bavuga uriya muhungu wa Museveni ajya gukunda kuvuga bya Empire Hima nagira ngo numve niba Faustin Twagiramungu hari ikitekerezo yaba bifiteho hari ikintu yaba biziho cyangwa se hari ikintu yaba abivugaho ku buryo bw'umwihariko Empire Hima nawe urayemera yuko hari aba wemera ko hari abafite umugambi wo gukora ikintu kimeze nka Empire Hima Faustin Twagiramungu yabaye ngo bafite ngo baratangiye yampaye baratangiye ahubwo babatangiriyeho mu si gitangaza se reka twitonde abantu niyo bashaka gutegeka nibajye bategeka bamara imyaka itarenze umunani ari ba perezida ariko aba bami b'aba perezida kimwe n'aba Museveni kimwe n'abo ba Kagame bariya bafite ibindi bitekerezo ntabwo ari ugutegeka ibihugu urumva ni ugukiza imiryango yabo no gukiza ababashyigikiye muri ibi ibyo bakora urumva se ubwo muvuga nk'icyo kibazo reka tugitekerezeho ni ikibazo cyiza cyane kuko ubu ngubu urumva abagande kuva bariya babo bote bavaho Museveni amaze gutegeka imyaka ingahe 36 sirivukure Kagame nawe arashaka gutegeka ngo tuzageza muri 34 urumva igihugu ibihugu ni ibyabo nibo banavuga igihe bazarangiza kugira ngo batumva bagira abakocura bakabafunga gutora byo nyine bashobora gushyira amajwi mu bisanduku bashatse bakabwira n'ababarura bakavuga ko bayabonye ikintu rero bariya abantu bashaka ngira ngo ni ukwerekana hari ko abantu bamwe mu bihugu byabo nta kamaro bamaze cyane cyane n'agasuzuguro kenshi cyane abo bitareba abantu urumva tekereza ngiye kuguruye ejo bundi
haje abasirikare bavuye muri Sud-Sudan. Sud-Sudan uzi watumye itsinda nyamuramuzi. Urabyumva? Sud-Sudan yafashijwe na Uganda kugira ngo batsinde Sudan tusepo. Iyo North Sudan sinzi nibino ba. Ariko Sud-Sudan yo nubye. Bazanye abasirikare bo muri Sud-Sudan, bazanye abasirikare bo muri Uganda, bazanye abasirikare bo muri Tanzania. Bavuga ngo babohereje ngo muri Congo. Nta kindi gihugu harya bajyanye n'ibyo by'uko ni Kenya mu mwanya wa Tanzania. Na Kenya. Rega rero mubwire. Kohereza ingabo za Museveni ni kimwe no kohereza za Kagame. Ubwaho byo nta kwitinisha. Kohereza ingabo za Kenya Ruto yaratowe ari inshuti ya Museveni akaba ari inshuti ya Kagame. Ngewe ngira ngo uriya mugabo muri Congo yarakwitekerezaho cyane. Urumva? Ingabo bajyanye muri Congo zivuye muri ibyo bita East Africa ziranga ubundi amona visa bayo bagashaka ingabo tuvuge zo muri South Africa zo muri Zimbabwe zagashaka na za n'ikindi gihugu we nka Angola ariko bari yabo ntabwo ari byo bagiye kandi n'ubusa kwatangira kuvuga bakubita ngo nabantu gusa icyo cyabazanye ngo bo ngo ekute ndagira ngo ari ibintu byinshi mwagiyemoza kandi numva bifite akamaro. Ibintu mwamonavi nge numva bigomba guhinduka kuko abantu bafite amayeri cyane cyane abo ngabo bashaka gushyiraho ngo uzampire kandi kuko bazazishyiraho niba abandi badakangutse. Ngira ngo igihugu cya Tanzania sinzi uko kiyobowe muri iki gihe kuko nacyo cyatanze ingabo zo kujya muri Congo. Ariko sinumva ukuntu uriya mugabo wo muri Congo yemeye kwihugu anglophone aribyo biza gutegeka mu gihugu cye ngo baramurinda cyangwa se sinzi ibyo bakora yagombaga gushaka mu bundi buryo. Njyewe ngiye kugira inama perezida wa Congo namubwira ko izo ngabo zisubizayo agashaka izindi ngabo kuko gihe zizamuhindukirana na hariya bariya bo muri MDU barwanira bashobora kuzajyaho bakabafasha bavuga bati bana bacu mu bikomeza nkuko twari twabyumvikanye kuko niyo cyatumye ingabo tuzohereza ingabo za Museveni muri Uganda koko iyo bari simbizi niba muza kubimbazaho hari ibintu byinshi biteye kwibaza urumva se sinzi n'igisubizo niba n'abashoboye turabanza turangize ibijyanye no mu Rwanda n'imbere mu gihugu hanyuma mu kanya rwose mu minota nk'icumi turaza kwinjira mu kibazo cya Congo ndetse mu kanya turabanza tunagusomere bimwe mu bibazo byabo turi kumwe nabisobanuye ntabwo turi batatu gusa hari abantu turi kumwe nabo hafi 800 cyangwa barenga abo bose abafite ibibazo ibitekerezo tugiye kubisoma na mbere yuko tuza kwinjira rwose mu kibazo cya Congo ariko mbere yaho Emmanuel tubanze tudusoze rwose ibyaba bireba abanyarwanda imbere mu gihugu Emmanuel ijambo rya cyari ya ikibazo gikomeye twagumye kugaruka no kuba tuti buri abategetsi bugomba kuvaho icyo amashyaka akorera hanze icyo abanyarwanda bose bafite agatima katekereza igihugu nuko buri butetsi bugomba kuva akasigara hibazwa impamvu ubu rero hakaba hari uburyo bushakashakwa burimo n'abagerageje gukoresha uburyo bwa gisirikari hari imitwe iba ikorera muri Congo irimo na FLN irimo na FDLR ibyo byose byagiye bigerageza kuba byakotse igitutu ku rwego rwa gisirikari ariko icyo abantu babona nuko nta mutaru watewe nta ntambwe yatewe nini igaragara yenda ngaba nashaka kubaza umutumirwa wacu ko ibintu byose bigomba kugeragezwa habuze iki kugira ngo ibyo bice biri byagomba kuba byafasha kotsa igitutu ingoma ya Kagame ngo bibe byanayirwanya bibone ibyo bice bibone ubushyigikizi habuze iki harabura iki hakorwa iki kuko mu by'ukuri ntabwo iyo ngoma izavanwa no kuvuga ngo irarambira nyirica ibyo nta muntu utabibona agomba kugira ibikorwa bikorwa ibyo uvuga nibyo ariko ayo magroupe arazwi ariko nta bari leaders charismatic bafite abantu baragenda bakikinira bakambara imyenda ya gisirikare abandi sinakubeshya bintu sana sufipa
bigomba ni certaine idéologie urumva gushyiraho mbese ikintu gituma n'abana batoya bahaguruka bumva hari ikintu kiba mbese sinamenye uko nkivuga il faut construire une idéologie nsha cyane yo kugira ngo abana batekereze bumve uko ejo bazaba bameze abana kugira abantu gusa ngo bafite imbunda ngo bagirize bate ntibazi n'ibya kugirira ikorwa ntakamenya bashobora kuba ari bangahe bashobora kuba ari benshi mu mashyamba ariko badafite abarideri namba de lideri ntabwo abantu bazajya bajya mu myobo hanyuma ngo ijoro niriza bayivemo ngo bagiye ngo gutera bakagenda bagatera hariya gutyo nta organization ntaki nta diplomasi nta muntu ubumva nta gihugu kibashyigikiye none se uzambwira abantu bose bafashe ibihugu byabo byaba muri Angola byaba hehe byaba bagiye bagira abantu babashyigikira n'abari abo muri Afurika du Sud bariya ba Mandela bari bafite abantu babashyigikira kwibwa bacu si n'abantu babashyigikira ntabwo nk'ubu bari muri Congo iyo Kagame abishya ngo FDLR ngo FDLR se ni ikikora muri Congo niba ikora muri Congo si nyinigira mu Rwanda ko bitinyicariye aho ngaho imyaka 30 FDLR iri kuva mu perezida wabo yicwa nawe wamenye wamwishe yitwa nde hariya mudacumura hari uwo biciye mu mariya musa ibyo ngibyo ni ibintu bigomba kuzitabwaho bikubakirwa mbese bigashakirwa inzira ikomeye cyane kandi bakagira n'ibihugu bigafasha ubwabo ntabwo bazabishobora Kagame yafashijwe se nandi Kagame yafashijwe na Museveni Museveni niwe wateye u Rwanda mu magambo make ntabwo Kagame bari kubishobora bonyine urumva ikindi ni uko Kagame bifashishije abantu bose abo bantu bose telefone inaniye kuyizimya ntacyo ushobora gufata akanya ukaba ukemura pardon telefone donc kubyo navugaga byerekeranye n'abantu bari mu ku rugamba bavuga ko bashobora kubohoza ibihugu byabo franchement sans unité yayo ma équipe sans soutien de la population population doit soutenir ikindi hagomba kuba des leaders charismatiques même bafitanye nabo relation n'ibindi bintu ariko ni byo kujya mu mashyamba gusa abantu bigunze ngo bazajya bagenda batera uru shuma sinzi uko batwita ntabwo bizashoboka ikindi cyashoboka wenda numva ari ugupostuliza yewe ibyo kurwana simbishyikiye cyane icyo numva twagomba gukurikirana ni ukwigisha rubanda ukuntu bagomba kuguma abanyekongo ntabwo bazahaguruka bahakurikije icyo uvuze cyo kugoma ni ukwivumbura mbese kwerekana ko abantu batishimiye uko igihugu kiyobowe ni icyo uvuga yego nyine ariko byene organize ntabwo babigira gatatu ngo ubutegetsi bube bukiriho baranasaha akagira bapfa ariko la fin de feu bagomba kugera ariko ibintu byo mu mashyamba byo pour l'instant nose bajya kurwana n'abariya barwanya mu mashyamba ariyo bakiringa imashini bazi ibyo bazakoresha bazi abo bazareba bazi nabo ngabo babatumira umenya ari ukugira ngo babakorere nyine ibintu bya kiringi mashini ahari se nkumva ari ibintu bigomba gutegurwa cyane zagerira zabayeho ariko zagerira z'ubu ngubu kubera ko abategeka ibihugu nabo bari abagiriyero kugira ngo ni ukubyitondera njye ni uko nguko mbibona gushyira hamwe ni byiza ariko gushyira hamwe imyaka 30 abantu bari mu mashyamba ntacyo bakora sinigeze mbyumvaho byabaye ari hava kwa ba Castro haba kuri bariya bo muri Mozambique cyangwa se n'abo muri hari ibindi bihugu sinewe mbirondo il faut une organisation yindi à l'intérieur du pays même abantu bakemera niba hari ibitambo bigatangwa ariko bakereka ubutegetsi buriho ko abantu batazura
nose buriya mu Rwanda bazategereza ngo igihe ngo abageriyo bazazirara koko meno le président est là le mugizi kuri abo yicanye n'amahanga akamenya ko hari abo yishe n'ubu aranabita kigamba uri imagine umuntu ujya kuvuga ngo ngo muzi ngo ngo ko hari umuntu warenze ngo umurongo utukura ngo nkamwica uri mu president ukabivuga no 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 kubijyanye n'amashyaka atavuga rumwe fose twagira mungu kubijyanye n'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi harari imbere mu gihugu hari nari hanze hari imbere mu gihugu umuntu yatanga ingero nka Darifa umurinzi rirangajwe imbere na Madame Victoire Ingabire Umuhoza hari PS imbere kuri irimo ba Maître Bernard Ntaganda hari abandi ubona nabo bashaka gushinga amashyaka ariko bafunzwe barimo nka Dr Christopher Kayumba abo bose iyo umuntu yitegereza abona ko atari ibintu byoroshye kugira ngo bakore politiki imbere hariya mu gihugu ariko noneho hakaza ikibazo cy'uko abakora politiki muri hanze y'u Rwanda nubwo abantu bari mu mashyaka anyuranye ariko imbaraga zitatanye wenda zishobora kugira uko ziburizwa hamwe n'icya kubwaryo kugira ngo rigire abantu benshi koko bahora bivumbiye hamwe ubwabyo aho si cyo kibazo gikomeye cyo kutabasha gukora umushinga ariko abantu bawuri inyuma kugeza igihe bazagerera ku ntego kugeza igihe bazagerera ku ntego kuko hari aho ibintu bigera hagati ukabona birasandaye no mu mashyaka ubwayo icyo ngicyo si cyo gikwiye kubanza kwitabwaho kubarangaje imbere y'abandi muri ayo mashyaka ni ikintu cyoroshye wowe ariko uvuga nibyo niba se abantu bari amashyaka atandatu bafite objectif imwe ni ukubera iki badashyira hamwe si l'objectif est commun uzi ikibuza se si le leadership si tout niba hari nk'abayobozi badafite abalideri sipasitimuti kurogera mu bigenzi cyangwa se abantu bashobora gukora bizeweho kuba bagira za contact n'ibindi bihugu bishobora kubafasha umuntu wese aragaragaza ati genshi izo hirya gisa undi ngo ashyize hirya eshatu undi ngo ashyize hirya eshatu abantu kandi ugasanga objectifu arimo ni ukubira icyo badashyira hamwe hari impamvu zikomeye zituma badashyira hamwe ntabwo rero abantu badashyize hamwe bashobora kuvuga ngo bazagira uriya ngo bazakiza igihugu ntabwo bizashoboka ntabwo bizashoboka bashyira hamwe wenda bakazashwana nyuma bamaze gufata cyangwa bakamaranaho gatoya ariko rero ibikorwa ni urugero rutanze imihigo amashyaka dufite hanze ni sinzi impamvu ni hanze nyine amashyaka ari hanze adafite intwaro yo kuvuga ngo yajya gufata ubutegetsi mu Rwanda sinzi ko bishoboka abafite intwaro nabo badafite ababafasha urumva ngo bamenye ideoloji yabo iyo yerekeza bakiberaho gusa ngo bazajya bajya gutera ufuma bazashoboka ariko kuvuga ko ishyaka ryaba ridafite ingabo riri hanze cyangwa aho ryaba riri hose si ukuvuga ko ritagira ibikorwa byagira icyo bihindura nk'ibihe rero nko kumvikanisha ibibazo no gushyira igitutu rega n'aya mahanga turimo nayo tugomba kuyabaza wigeze gutanga urugero rw'igihugu cy'ubufaransa niba hari ibintu bigaragara koko ubutegetsi bwaba butitwayemo neza mu gushyigikira ingoma z'ibitugu amashyaka ari hanze ahangaha akwiye afite uburenganzira bwo kujya no kubibaza n'aba bategetsi b'ibi bihugu turimo ntibishoboka sibyo wewe ibyo ngibyo birashoboka igituma rero bitagenda ni uko abajya gusaba cyangwa kubaza cyangwa se ushaka abo bavugana nabo muri habajyayo monsieur a bakajyayo monsieur b bakajyayo monsieur c bakabura uwo bafata n'uwo bareka donc l'unité y'abantu barwanya regime ni ngombwa bamara gukora iyo unité bagashaka n'umuyobozi wayo abari bahari bakegama bakemera kubaza ariko abantu bose se urumva twese simbizi il faut une organisation unique. Il y a une organisation unique.
nabwo bimwe abantu twajya dufite amashyaka atandatu hari bamwe bayafite muri Afurika y'Epfo abandi ngo bayafite muri Mozambique abandi ngo bayafite muri Leta Zunze Ubumwe abandi bayafite mu Bubiligi ibyo ngibyo urumva ni ibintu bidashoboka ntabwo bizashoboka keretse habayeho unité hakabaho na un leader bemeranyije bitabaye ibyo ntabwo bizashoboka ibyo ni byaba bituruka ku kureba bugufi kwacu kw'abanyarwanda abantu barwanira yenda imyanya itayiranagirwaho abantu bose bakumva bavuga ngo niba ntabonye uwa mbere ngo mburi muri leaderi sinzi abo umuperezida ibyo bintu ntabwo aribyo abantu bari bakwiye gusuzuma bakabyitsindaho bakareba ukuntu bashyira hamwe bakagira abantu bumvikana mu buyobozi bumwe buvugira icyarimwe abantu bose bashaka impinduka ibyo ngibyo uvuga nibyo ngira ngo wenda sinzi ibyimo byanyu uko bikora ntabwo yinjiye nakubirwa nongera kugisubiramo wowe wagisobanuye neza sincerement ntabwo bishoboka ko haba hariho muri Australia ishyaka hakaba irindi mu Burundi hakazaba irindi tubwiye nko muri Angleterre abo bantu ngo bazajya gukiza igihugu batanumvikana ubwabo ntibishoboka mbese mwebwe mwabibonye ba Mao Tse-tung niko babyita aba ngaba ba Castro se bose niko babyita yewe n'abariya bo muri Mozambique ntabwo bari kubabyita d'abord l'unité et leadership point umulideri kandi muto wenyine mukamwubaka pana bimwe byo kunyina inyuma ngo turamuzi ibintu nk'ibyo niba mutoye umulideri muzamuhe manda ayoruganize hanyuma munananiranye ibi ngibyo naho ibi ngibi byo ni ibyo gukina ibindi bishobora nyamara ni uko abo bo hanze bajya biyoruganiza batagombye kujya mu mashyamba ahubwo bakumvikanisha ibibazo byabo muri za organisation internationale cyangwa se muri ibi ngibi bya United nk'ibi bavuga ngo ni Europe cyangwa se Nations Unies nabyo ntabyo dukora abandi baragenda bakavuga bagatangaza za memorandumu bakagira n'abantu baje gukora za manifestation abo ngabo rero baravuga bati bo aba bantu koko turebye ibyo gica uri ku butegetsi n'undi n'ibyo bavuga tubona harimo wenda nko mu manama ya polisi ikibazo bakaba bakigaho batiri umutiri mufatani ariko iyo nacyo cyarananiranye ndetse ko ubungubu abantu bahunze bakaba ari benshi muri Leta Zunze Ubumwe abajya hariya Washington kuvuga ikibazo cy'u Rwanda ni bande mujya mubona bashyize hamwe nibura nawe gusa rwose bashyize hamwe akajya gukora mbese za manifestation nk'aryo kuri New York cyangwa se bagasaba za rencontre niyo banabikora babikora na rudedisipesi nibyo ngibyo njyewe nuko mbibona ariko uretse no kuba amashyaka ashaka impinduka yakwishyira hamwe ubwacyo ni ikintu cy'ibanze koko ariko n'ishyaka ubwaryo kuba ribasha kubumbatira abari inyuma y'umushinga waryo bikaba ibintu bifashe bimara igihe icyo ngicyo nacyo ni ikintu ngira ngo aba ari ku isonga ry'amashyaka bafiteho akazi katoroshye kubera ko hari n'abasobanura bati ubundi umuntu ushyizeho ishyaka ashobora no kubavuga ati nayobora igihugu kuyobora igihugu ni uko n'amatora abaye mu bwisanzure ugomba kugira 50% kongeraho umuntu umwe nibura ibyo rero umuntu wiyemeje kuba umunyapolitiki akayobora abandi agomba guharanira ko abumbira abantu benshi bashoboka hamwe ibyo ngibyo nicyo nacyo twagira ngo twumve uko gisobanura nk'inararibonye muri za 1992 harimo ubunararibonye experience mwavanyemo uyu munsi ntacyo byafasha ibyo uvuga nibyo ariko nanjye niko mbyumva ariko muri position turimo ubu ngubu ni ibintu bikomeye cyane ntabwo ari kimwe n'ibintu bya mbere ngira ngo abantu bamwe batinya ko hari abantu babo bari mu gihugu wenda bashobora kurimburwa cyangwa se ibindi cyangwa se bagafungwa bataba bafunze bakaba bakwica abo ngabo abantu benshi barabitinya ahubwo
ugabona bavuga bati twebwe turi abantu ba RPF n'inyini nk'ibyo bagenda babishabisha hirya kandi bona batanayikunda n'ibintu ntabwo kurwanya abagiriyero bari mu Rwanda nawe uri umugiriyero ndabona bizafata indi nzira ni imwe ni ukwemera gutanga ibitambo abantu bagakora za manifestation à l'intérieur du pays ni ubu ngubu muri à l'intérieur du pays rero hagomba abantu bashirutse ubwoba bemera ko batanga ibitambo kandi bari bahari buto ni nayo mpamvu ubona iriya regime ikomeza kwica abantu fata bakarasira igafunga ngo baravuga igafata buriya mu journaliste bati aravuga biriya byose ni ubwoba ntugire ngo ni ibindi baratinya ko hari umuntu wahagera agahagurutsa rubanda ngo bakumire nibyo ngibyo bishoboka ariko ibyo kujya hano mu bihugu by'u Buraya nacyo ni ikindi ngira ngo abantu bagiye bashyira hamwe nibura bakavuga bati tuzakora manifestation nibura communauté internationale imenye ko hari abantu bahungiye mu bihugu by'inaha bataje kuhakirizwa ariko baje kubabwira n'ibibazo byabo icyo nacyo cyo ningira ngo nicyo numva wese saho byagombye kubaho ariko nyine impamvu ituma bitabaho franchement ntabwo niba ari abajene bavuga bati tuzakora ibyacu abo basaza uvuga bakoze ibyabo nta nicyo byatugejejeho twavuye mu gihugu none nabo bakikuyemo ngaho ngaho batwagira mu baravuga bati guti sa ne va pas njyewe numva ni ikibazo gikomeye kandi natwe twarakigerageje ubwacu kugira ngo abantu bashyire hamwe ijyana nanjye aya bantu bashyira hamwe wajya kubona ukuntu haje abantu bandi baba bazi ibifaransa cyane ariko simbizi badafite karisma yo kuba bagira ubuyobozi ariko gushaka gukora amayeri gusinzi ni ibintu bikomeye icyakora ngewe numva abo twagomba gushyigikira ari abantu b'abasore baba ababa mu Rwanda baba se ari ibihugu by'amahanga hanze haba muri Afurika cyangwa se Burayi il faut changer absolument abo ngabo rero urabona abantu bari babagiriyeho nabo baba babariho banga ko batera amahane haba hanze haba ariko ntabwo bizakomeza ibintu bya mbere ikintu cya mbere cyagombye kumenyekana muri ibindi dukora ni ugushyiraho des associations kandi zikumvikana z'abantu bajijutse abantu twagombye kujya tureba ni abantu bafasha regime ziriho kandi zizi ko izo za regime ari za regime zica abantu cyangwa se zikabasikiriza cyangwa se zikababuza gukora politiki ishingiye kuri demokarasi abo ngabo nabo ni abantu tugomba kurebera inzira twabanyuzamo kugira ngo bafashe u Rwanda mu gihugu byose rero nta gikorwa malheureusement aho ngaho franchement sinajya kwiba nkubeshya none se tugiye kumara imyaka 30 se muri iyo myaka 30 uretse nyine nkaba kandi ni ukuba felicita nkaba ari uriya mudamu uba mu Rwanda akora za eforo ariko mu Rwanda nyine ntabwo ariho abantu bari uravuga madamu Victoire Ingabire Umuhoza pardon uravuga madamu Victoire Ingabire Umuhoza oui kamema none se muri ubona akina ntabwo akina ariko à l'intérieur du pays abantu bafite kuko ubwo bafite aravuga ati isi ni duhaguruka we afite bandi baza kudukiza urumva hari abantu bari mu ishyaka rye bagiye bamwe baburirwa irengero abandi bakicwa wigeze gukomoza mu kanya ku kintu kijyanye n'uko n'abaturage habaho ubundi amategeko akagira uko yubahirizwa ariko amabwiriza abangamiye uburenganzira bwabo wagira guti bakwiye no kuba bahaguruka bakivumbura dufashe nk'urugero rwo kuba abantu bahinga imbaraga zabo bazitanze muri ubwo buhinzi hanyuma bakababwira ngo basarure ntihagire ikintu bafata ngo babe bagikoresha icyo bashatse kuko ari icyabo ahubwo bakabijyana mu byo bita amakusanyirizo nk'ubwo wowe wumva wababwira wabagiriye iyihe nama muri urwo rwego wavuga guti umuntu afite uburenganzira ku mutungo we hari ikintu wenda baheraho muri urwo rwego wumva ubona wavuga ubaye nko mu mwanya wabo wiwi ariko abaturage bo
ngira ngo kubigisha na za moyens de communication zabayeho ibyo byakorwa ni ugushaka uburyo abantu bigisha rubanda ko ubuyobozi butabafite agaciro bo bari babategerejeho icyo ngicyo cyo nicyo napfa kwemera ko soulèvement populaire ntabwo ari kimwe n'abariya barwanya mu mashyamba soulèvement populaire ni abantu bavamo bakaba bafite tugiye kuba ibitambo ariko muri gihe duhagurukira kandi koko barabanyuka ariko isi yose ikaba yamenye ko abo bantu bagiye mu mihanda kuvuga ko ubutegetsi buriho bubarembije ibyo rero nabyo bikorwa discretement urumva se ibyo byo birakorwa ni nabyo biba rapide none se nka buriya mu Rwanda abantu bahagurutse bakavuga bati bakavuza ifirimbi bati muzaze duhurire ku kibuga iki n'iki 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 hagati mu muntu bazabajyamo babarase ariko isi izamenya kuba baza ambasade zizabikora niba bikora kabiri bazamenya ko hari ikibazo icyo rero kigomba ni organisation isaba ubwitonzi bukaze no kwemera gutanga ibitambo ibyo bigira bwanguka meme ibyo bya manifestation mu mijyi abantu barabiteguye n'ibyo byakora ariko abandi nabo barabizi ko bagomba kubacunga kugira buriya abantu mu Rwanda barakuze ibyo ni ukuntu abana bakoma mu mashyi bwe ntibayakoma babishaka ni nko kuvuga bati nidutayakoma barazana kiringi mashini baturimbura ariko nyakubahwa Faustin twagira mu ngo uragira uti abantu bahagurutse mu mahoro bavuga bati nyamara ahangaha hari akarengane ukagira uti bazahaguruke bazabarasa ahubwo abo bahabwa amategeko yo kubarasa wumva bo mwebwe b'abanyapolitiki mushaka ineza y'igihugu ari mudakwiye kugira uko mubasobanurira yuko ntabwo ari uko bavuze ngo rasa umuntu akwiye kurasa arasa umuntu utagize ikibakora ibyo bintu ahubwo ntibikwiye gusobanurirwa abanyarwanda bose kurushaho k'umuntu uhagurutse mu mahoro avuga ati kiriya ntabwo gikwiye ibintu bikwiye kugenda gutya uhawe n'itegeko ryo kurasa adakwiye kurasa arenganya abantu njye nduva aricyo mukwiye gushyiramo ntabwo mukwiye kugishyiramo imbaraga mwe b'abanyapolitiki twari dukwiye kubishyiramo imbaraga ariko hari icyo wibagirwa ni uko abantu bari mu Rwanda b'abategetsi ntabwo bari mu gihugu mbere isamfije ni kimwe n'abakoloni bariya ni ukurasa tout simplement ariko ari abandi bari mu gihugu n'abaturanyi babo barabashyigikiye bakavuga bati aba ni abana bacu kuko barafite ibyo ntitugiye kubarasa ariko abantu bakorera Kagame abo ngabo bakiringa imashini ariko iyo umuntu avuze ibya kiringa imashini uvuga ku bantu wumva wowe uba uri umwe muri abo bantu cyangwa wumva ari nk'abantu bo hanze mwatuye mugomba kuragira nk'inyamaswa kiringa imashini ujya kurasa abantu mu Rwanda ho kuba bafite ubwoba birumvikana ariko niba dufite abandi bavuga bati igihugu ni icyacu abategetsi ni abategetsi nk'abadutegekaga mbere abantu baratwicira abana cyangwa se baratwicira ibinini bazajya umugambi bahaguruke wenda bagira babarasamo ariko ntabwo byakomeza kuko n'uwo nguwo yagira izo nakavuga nahemutse ariko bakagame bo ntabwo bakagame ni umupayiteri igice mu Rwanda bariya ni nk'abantu baje sonde konkeran bariye ni ukurasa nyine ni ukurasa ntabwo mbwira rubantu ngo nibatinye ubwo nibatinye ariko bo niko babyumva niko babyumva n'abariya bose ubona bakoma mu mashyi kugira ngo bakoma mu mashyi kubera ko ibyo yabo babyemeye bakoma mu mashyi kugira ngo batabarangize ntabwo igihugu cyacu ntabwo gifite sinzi ahandi haba harabaye ibibazo nk'ibyabaye mu Rwanda aho abantu bagenda bari ku butegetsi bakazagaruka bagafata ubutegetsi bashaka gukoresha nk'ubwa ba se wabo na ba sekuru niko iwacu bimeze ariko ntabwo navuga ngo abantu bagomba gucika intege nibwira ko abantu batamenye iby'ubuhake ntibamenye iby'abo bantu byo muri za 59 ibyo ngibyo ni ibintu byo kubeshana hirya no hino rero bavuga ko abahutu ari bo bicanyi bonyine nta bantu bishe ko jenoside ari iy'abatutsi ko abahutu batapfuye ibyo ni ibintu abantu abanyarwanda bagomba kumenya ko nibabikomeza ba Kagame bakajya bavuga ko bo nta jenoside bakoze nta bantu bishe muza abantu bose bapfuye muri Kongo muza abapadiri bapfuye muza abepiskopi bapfuye muza abaperezida bapfuye bisaba ari igitangaza bariya abantu hari nubwo bari bakwiye gutegeka dukurikije ibyo by'abantu bagiye bica
nkaba rero kuri icyo kibazo cyo ngira ngo kigomba kwigwa ku buryo busobanuye icya mbere abari hanze niba bashobora gushyira hamwe bashyize hanze ubu n'abanyabwenge bo bavuga bafite twicare dushake uburyo twakiza abanyarwanda bene wacu bari mu ariko ibyo sindabibona buri wese afite umwanya w'undi akagirunga kuko twigeze kubikora ngira ngo wenda uwo twashobora kubikorana bigatungana ariko nabwo bamwe bari bagononwa sendashonga yari afite ikintu cya karisime cyo kuba atari yaragiye mu zindi za organization za politike kuba yaragiye mu nkotanyi byari ibitekerezo avuga ati tuzatahira rimwe ntabwo yari azi ko hari abantu bafite amahere ntiyabimenye ariko wumva kubikora kuriya ko ibyo yakoraga byari byiza kugira ngo abanyarwanda bashyire hamwe naho bagereye mu rwanda baza gushyira hamwe abantu barabatandukanije abatutsi baracyari abatutsi nibyo n'ibindi nk'ibyo ubu rero hagomba jeune charismatique wakora ku buryo bwose agateranya bari muri za Mozambique muri Afurika ariko bagateranya cyane cyane bari mu bihugu wenda bidafite ibintu byo kurimanganya ni ukuvuga mu Burayi no muri Etats Unis wenda no muri za Australia Faustin twagira mu ngo ariko mu kanya buri kibazo nari nkomojeho cyari cy'uko dukunze kumva abantu kandi bakurikirana koko bavuga bati imiterere ya buriya butegetsi ni uko hari bake bake cyane bari ku isonga ushobora gusanga yewe igice kinini cyaba abantu bari bangu bari mu butegetsi nabo ari amaburakindi bari aho ngaho kubera yuko ubutegetsi ari ubw'igisuti nta kundi ariko nabo ba mu mitima bifuza ko habaho ubutegetsi buha buri wese kumererwa neza butagira uwo burenganya icyo navugaga rero mwebwe abanyapolitiki twibaze niba mugikora koko ku buryo burushijeho ni ugusobanura ko ntawe abo basirikare badakwiye kubwirwa gusa ngo nuko umuntu avuze ko ari generali akabwira abantu ngo barase bagapfa kurasa n'igihe ari ukurasa ku nzirakarengane cyari icyo ngicyo ibyo ngibyo binashamikira no ku bijyanye n'imiyoborere n'imitegekere mu zindi nzego zose n'icyo ngicyo nibazaga niba ariko wakivuzeho niba ushaka kugira icyo ucyongeraho wabikora kugira ngo ngusomere ibibazo natangiye kwakira mbere y'uko tujya ku kibazo cya Congo njyewe ibyo uvuga nibyo ariko abantu ikintu muyoborwa ni kimwe ni uko abantu bari ku butegetsi ari ubutegetsi bafashe ku mbaraga ntabwo bafashe ku mbaraga demokarasi ngo tuvuge ngo bari abantu twari abatuye none batangiye kwigira akagarara hariya ni abantu baje bicana bafata igihugu cyacu noneho babwira ko bagomba no gukora ibya demokarasi demokarasi bayikora uko babishaka nka Kagame azi ko azategeka kugeza muri 34 njyewe nagiye kwiyamamaza sinavuga ko ntatowe ntabwo nigeze ntegeka urumva bo ni uko babibona ibintu byo kuvuga ngo abantu barajya muri zirya demokarasi byo bariya Kagame nigeze kubona mushyira ntabwo ibya demokarasi ari byo arimo aravuga ati abashaka imbunda n'abantu banjye bazi gufata kiringi mashine nzababaha mu babafashe mu byo mukora ibindi byo bya demokarasi byo numva atari bitayeho si byo byabazanye numva ifo reka mvuge mu kinyarwanda nako numva hagomba kuba uburyo abanyarwanda bazicarana bagashaka uburyo butari ubwo kurwana ariko uburyo bwo kumvikanisha rubanda ku gikore cyabo kuko kugeza ubu ngubu bari abantu baracyari muri bimwe bya kera hari bibwira ko abantu bari ku butegetsi ari bo bene igihugu ubundi abategeka bategekera rubanda kugira ngo rubanda itere imbere iwacu ntabwo ariko bimeze ibo bategeka kugira ngo bo bitere imbere ibintu ikibazo cyabo ni ikibazo kitoroshye ariko kirasaba ko abanyarwanda bari hanze ndabona bashyira hamwe bagatinyura wenda bari hagati mu gihugu bitabaye ibyo ngibyo nabona bizafata ibyo muvuga nibyo rwose ndagira ngo yenda tubitsindagire kuko habaye za tentative nyinshi abanyarwanda bashaka kwishyira hamwe
hari n'iziri inyuma nka za RBB abanyarwanda bazinyuzemo nta gitangaje ko abantu bagenda bakagira aho bagenda bakigonga ni ibintu bisanzwe iyo umuntu akurikiye ikintu ntabwo avuga ngo kigera ho munsi ahubwo icyari gikwiye kutugarukaho ni ugutegera tuti ibyo twakoze tukabona bidatungana twabihindura gute kugira ngo twongere dufate izindi za initiative aho rero birashaka ko aba abantu b'inararibonye nkamwe bajya inama hanyuma akagira n'abandi bafata iya mbere bakavuga ati duhuza abanyarwanda turi ukuntu twarema icyo gitekerezo cyo gutera yenda tuvuge niba ari byo kumvisha abanyarwanda bari imbere ko hari ubundi buryo bashobora kujegeza iriya ngoma bivumbagatanya bakora ibikorwa bidoroshye cyane harimo ibikorwa byo kutajya mu masoko byo kudakoresha ibyo bahinga hariya ibyo bintu byose ni ibikorwa byagiye bikunzwa n'ibindi bihugu ariko abanyarwanda b'abaturage ntabwo bazi uwabibabwira bakeneye rero ababibayoboramo imbere turabafite mwavuze Madame Victoire Ingabire ariko araboshye n'abandi bose bashaka kuba bakora nkawe abari bafite ecoude libre ni abantu turi hanze arashakwa ko hongerwa mu izindi mbaraga tugahera kuri za esheke twagize nyinshi cyane tukareba ukundi kuntu twakora noneho tukareba uko twaganisha ibitekerezo ahantu hamwe yenda gahoro gahoro ubwo nituza kwinjira mu kibazo cya Congo tuzaba tugiye no kugira izindi mbaraga turaza kubigeraho nituganira ibya Congo tuzaba dushobora kuba twagize izindi mbaraga zanadufasha z'imbaraga zishingiye ku bantu benshi bazaba banyuze mu bibazo nabo babyumvisha amahanga tukagira icyo twageraho ni ikintu cy'igitekerezo natanga agahenda mugifite uwo komantari mwayikora mu makosa iyo gitekerezo cyawe nacyemera kabisa mbona abantu bakoze ku buryo mu bihugu bagiyemo haba muri Amerika cyangwa se Buraya n'ahandi muri za Australia bakagira n'organisation commune byabafasha byatuma wenda nabo muri hanze n'abari hanze bavuga bati kamenu bari abantu barafasha abo bari hanze rero ho ni ukumvikanisha ikibazo kiri mu Rwanda abantu bari mu kaga urumva se igihe abantu bamara kubyumva ko abo bantu koko bari mu kaga n'abaturage nabo bazavuga bati kuti ba bantu baratuvuganiye natwe tugomba gukora ibyacu tukareba ko ubutegetsi buriho mbese tubucugusa kuko birabyo kuvuga ngo Kagame yaratowe bari bategeka basi nawe ko batamutoye kamana ruri niyo bamutora wenyine yabaye kandida w'ubwe ku ngufu nyine n'ibyo n'amategeko ariko si ku bushake nkaba rero njyewe nemeranya n'ibyo umaze kuvuga ari ibintu byazashoboka numva byakorwa abamugari njyewe ndabishyigikira 100% ariko hari ubwo nyine kubera ibibazo byagiye biba mu Rwanda abantu bamwe bagiye basa n'abahungabana mbese tutashyira hamwe nk'uko twashyize hamwe mu gihe cy'amashyaka njyewe nabonaga twarashyize hamwe amashyaka yari atatu hari PL hari MDL hakaba na PSD ngira ngo hari n'irindi rya kane ariko twakoreraga hamwe biza gutuma tugira imbaraga nubwo nyine inkotanyi zadutsinze zigafata igihugu ariko byari bimeze neza gushyira hamwe rero njyewe ni ngombwa nacyo kwibuka nkumva ari byo byonyine byashobora murakoze urakoze cyane Faustin Twagiramungu twibutsa abo turi kumwe ko mu kanya tuza kujya ku kibazo cy'abura bushyamirane n'intambara hagati y'ubutegetsi bwa Paul Kagame na Repubulika ya Demokarasi ya Congo ishinja u Rwanda ishinja ubutegetsi bwa Paul Kagame koherezayo ingabo muri iriya ntambara bitari ugushyigikira gusa M23 ahubwo ko n'ubutegetsi bw'u Rwanda bufiteyo ingabo ibyo ngibyo ntabwo bikiri ibintu byo gushakisha byavugiwe no mu muryango no mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye ibihugu
bitandukanye bimaze kumenya icyo kibazo mbere yuko tuhagera reka niburangire ubutumwa nsoma ndaza kubusoma mu cyiciro mpereye kuvuga GSRG ugira ati turashaka rukokoma premier ministre mu mwaka 2024 hanyuma Marie Douce Bemba ati dommage ko atabaye president kandi yarabishakishaga umutima n'uburyo bushobotse bwose Simon Kisone atuye umusaza twagira mungu mujye mumutumira cyane genda mukunda kandi kuva ndi umwana ubundi si nkunda abanyapolitiki ariko twagira mungu mukunda nk'inkimwe ati mukunda nk'inkimwe uwazampa nkamusuhuza hanyuma Marie Jeanne Mukankuranga ati umunyarwanda wese agomba guhaguruka akamagana killing machine Vagas cyangwa vaga impinduka ati tugomba gukora igisirikare pour désamorcer le killing machine il faut cotiser nous le gouvernement en exil c'est pas par hasard qu'il est là nuko nguko dusoma ibitekerezo rero buri wese uko yabyiyandikiye ubwo turabisomaho waza kumva ikibazo cyangwa icyo wagira icyuvugaho foto twagira mungu waza kugira waza gufata ijambo mukanya Marie Douce Bemba ati byari byarateguwe meme bari hanga bari kuganira hagati yabo mu mbabarire reka ndeba hari ibitekerezo cyangwa ibibazo bishobora kuba bireba abantu bose cyangwa umutumirwa Simon Kisone arongera ati abanyarwanda mbona twakuzira imbabazi batandukanye n'ubutetsi mubare ntabwo ari ashobora kuba yibeshye mu kwandika nta intero ntazikurikiranye neza reka nsome ingiri ya Karim Muyango ati wakwibaza ukuntu FPR itiyama nka kabarebe cyangwa batomo cyangwa n'abambaraka bigamba kwica abantu aho kubahana ahubwo bakica abantwari n'abakizito bifuza u Rwanda rwiyunze ruri hamwe Marie Douce Bemba ntabwo message nayo ntabwo yuze wenda ndaza kuyisoma nayuzuza Chantal Koma ati igihugu cyafashwe n'ibimata bimwe bimatira ntibive ku muntu bikamwonka kugeza arundutse ngabo rero kubikuraho bizasaba abanyarwanda batarabindandende Simon Kisonati nibemera kuvuga aho abo bahekuye u Rwanda tuzababarira numva nuwambwira uko yishe kizito nibura akabisobanura nkava mu rujijo namubabarira ariko utazavuga ubugome bwakozwe ni mageragere izindi message cyangwa ibibazo ndaza kubisoma mu kanya niba umutumirwa wacu hari icyo ashaka kuvuga kubimaze kuvugwa byafata iminota ibiri noneho tugahita tuza kuri kira kibazo cy'amakimbirane n'intambara hagati y'ubutegetsi bwa Paul Kagame na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko niba umutumirwa wacu agihuze gatoya reka duhite hari icyo ushaka kuvuga ku butumwa nsomye bitabaye ibyo twahita tujya ku kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Faustin twagira mungu ibyo basomye byose ibyo abantu bashaka nuko bashyira hamwe ari abari hanze ari n'abari mu gihugu abo mu gihugu bo biyambaza burya bari hanze njyewe rero icyo navuga ni uko abari hanze bashyira hamwe bakagira ikintu gishobora gutuma abo mu gihugu bashira ubwoba ko hari abantu bashobora kuba babarwanaho mu kaga barimo kuko ntabwo nakongera gusubira mu byo navuze ibyerekeranye n'ubutegetsi bwa gihake no gutinya abazungu no gutinya abantu bakubitaga ibiboko abatagiye guhinga abatagiye kugira gute ntabwo aribyo abari ku butegetsi bakoresha ariko bafite andi maguru
andi mayeri bakoresha kugira ngo azakomeze ubutegetsi kugeza igihe hari u Rwanda ruzashirira none rero twabigenza dute abantu bari hanze bamaze kuba benshi cyane nibakore ubumwe ubwo bumwe bagumvise amahanga kandi bagumvise n'abari mu gihugu rero uhunga uko mbibona ibyo ngibyo ni nabyo byatuma biramutse binaniranye ni ukuvuga ko bari hanze n'abari mu gihugu bashyira hamwe bagafata intwaro nabo bakarwanya kuko barwanya Ya, urakoze cyane nyakubahwa Faustin Twagiramungu. Reka noneho twerekeze muri kuri tuganire kuri iki kibazo cy'ubushyamirane bugaragara bweruye n'intambara. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinja ubutegetsi bw'u Rwanda kugiramo uruhare rukomeye. Birenze ibyo kuvuga ko inafasha iriya ziranyeshyamba za 23 kuko iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kivuga ko ubutegetsi bw'u Rwanda bwohereza ingabo muri iriya ntambara iri mu burasirazuba bwa Kongo intambara inagwamo uretse n'abasirikare ku mpande zombi ariko n'abaturage b'inzira karengane bayigwamo abandi bagahunga Hagataho rero abategetsi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ntibahwemye kugaruka kuri iki kibazo reka dufate urugero rwaho President Félix Tshisekedi yeruye ariko agakora n'ikintu cyashimishije abanyarwanda batari bake avuga ko adafata abanyarwanda nk'abanzi ahubwo ko ababona nk'abanzi ari abari ku isonga ry'ubutegetsi bohereza izo ngabo mu gihugu cye mu ntambara Ne faites pas ça. Ne haïssez pas les étrangers. Et d'ailleurs, à propos du Rwanda, ça ne sert à rien de regarder le Rwandais comme un ennemi. Non. C'est le régime rwandais avec Paul Kagame à sa tête qui est l'ennemi de la République démocratique du Congo. Les Rwandais et les Rwandaises sont nos frères et sœurs. Et d'ailleurs, ils ont besoin de notre aide parce qu'ils sont muselés. Ils ont besoin de notre aide pour se libérer. Ça n'a rien à voir avec ce que leurs dirigeants sont en train de leur imposer. Donc, ne les regardez pas comme des ennemis, mais comme des frères qui ont besoin de notre solidarité pour nous débarrasser et débarrasser l'Afrique de ce genre de dirigeants rétrogrades qui ramènent les méthodes des années 60 et des années 70 alors qu'en Afrique on avait décidé de mettre fin au bruit des armes si vous vous rappelez ceux qui suivent un peu c'était 2020 il fallait taire les armes en Afrique pour que l'Afrique passe à autre chose, comprenne qu'elle est la dernière de la classe dans le monde parce que, justement, à cause des guerres et des divisions, nous nous étions entendus comme ça. Malheureusement, ce n'est pas arrivé, on a dû encore prolonger, mais c'est à cause, justement, des dirigeants tels que Paul Kagame. Et il s'enorgueillit d'être un faiseur de guerre, un spécialiste dans la guerre. Il en est fier. Moi, à sa place, je me cacherai, j'aurai honte d'assumer le fait qu'on sème la mort et la désolation. C'est honteux, et je dirais même diabolique. Nous n'allons pas manger de ce pain. President Félix Tshisekedi wa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo reka twumve umunota umwe uko muri iyi minsi President Paul Kagame avuga kuri iki kibazo biratuma umutumirwa wacu ashobora guhera kuri izo mpande zombi akatubwira uko abona iby'aya makimbirane harabo byatangaje muri iyi minsi bumvise Perezida w'u Rwanda Paul Kagame avuga ngo kiriya kibazo si icyo gukemurwa n'imbunda ko ari ikibazo cyo gukemurwa na
politiki reka tumwumve muze kutubwira niba biri kohera niba ari ibintu bifite injyana dukurikije uko tubona amakimbirane ku butaka bwa Repubulika ya Demokratike ya Kongo. But they've been so keen to fight the notorious, or famous, I don't know, M23. That's what happened in 2012. And we warned these people, we were warning them, and saying, you are dealing with half the problem. The other mu gihe cy'umunota umwe Emmanuel bibishobotse waza kubwira abantu muri make kuko icyongereza ucyumvirana ku ijana muri make cyari bubamaze kuvuga nubwo narimbi komojeho. The half will come back to haunt all of us. This is not a military issue. This is not a problem you want to resolve by force of arms. It's largely a political problem. You need to attend to. You maybe help the Congolese government to address this problem. They ignored us. Fine. 10 years after that, the problem has come to haunt all of us. Emmanuel, muri make ibyo President Paul Kagame avuze mbere yuko tugaruka ku mutumirwa wacu. Yego. Aravuga ati iki ni ikibazo we cyagaragara muri 2012 twafashe igihe cyo kubabwira kubagira inama ko icyo kibazo bagomba kukireba ukundi bakiga ati twabonaga ko atari ikibazo kigomba kwigwa kurwanywa hakurikije intwaro twabwiye rero abayobozi ba Congo ko bare ukundi kuntu bakiga cyane cyane ngo ari ikibazo cya politiki. Ati byo rero ntabwo babyumvise nyuma y'imyaka 10 byacyarongeye kiragaruka turongera tubabwira ko ikibazo nanone tubasubiramo bya bindi ariko kugeza bari nka umuntu yavuze ati kugeza ubu nta kintu cyakozwe muri make. Ya urakoze cyane Emmanuel. Umuntu akibaza rero agaciro n'inyurabwenge iri mu byavuze ugereranyije n'uko abakongore bahagarariye nyine na perezida wabo bo bamaze kwereka no kubwira isi yose yuko iriya ntambara abayifitemo uruhare runini ari ubutegetsi bw'u Rwanda bwoherezayo ingabo mu gushyigikira M23 ariko akenshi abantu bakanerekana yuko niyo M23 intege zayo ntawo zihuriye n'uburemere bw'iriya ntambara. None mutumirwa wacu Faustin Twagiramungu, iki kibazo mbere ya byose mbere yuko tuza kugera ku buryo ubona wowe cyakemurwa ariko ukibonesha yahe maso cyumva ute wakivugaho iki ubona isoko yacyo hari ihe ni ibintu bifashe ijambo ni ryawe rwose utubwire kuko ukizi kuva kera ntabwo ari ikejo bundi ni ibintu bikomeza nubwo cyongeye kongera kuzamuka muri iyi minsi cyane. Kiriya kibazo ni ikibazo gikomeye ariko numvise Kagame atagisobanura neza ahubwo asa n'ushaka kwisigura. Abantu bafite ibitekerezo mu mutwe by'imiryango bagiye bavukamo. Kagame niko ateye yumva ko abantu njyewe nakwita wenda rebantu yumva nta bwenge urumva abantu batuye muri kariya karere M23 irwaniramo nibyo koko hariyo abanyarwanda sinzi n'uwambwiye ngo hariyo ibintu by'ibirindiro ngo by'umwami bari Rwabugiri sinamenya abadage bataraza mbese bataraza banakungurwa ni ukuvuga byo mu mwaka w'igihumbi kimwe 1800 sinzari nani nakangahe voila. Ntabwo rero nyine u Rwanda bararukase kariya kantu baragasiga abanyarwanda bari barimo baguma kuba abanyekongo ibihugu
by'abanyafurika bibonye independence abo bantu b'abanyekongo bibigeze nako abanyarwanda bari muri Congo bibigeze batera amahane ahubwo barishimye kumva ko bagumye muri Congo ariko bakagama ikintu bashaka ngo barashaka ko batutsi bategeka ahantu hose bashobora kuba bari bagashiremo n'abanyamurenge abanyamurenge sinzi niba barabatutsi abanyamurenge batuye ahantu bita murenge murenge nyine ni muri Congo bari abaje ngo biruka ngo sinzi n'umwami uwo ari we basuriye inka zabo bajya aho ngaho basanga n'abantu bahari bara ariko nabo ngo bagomba kubazana mu batutsi bategetse u Rwanda bakavurugutanya Congo kimwe n'abo ngabo ngo baye mu Ventura ngo nibavuge ko bandike ko ari abatutsi bavuye ko nabo bashaka kiriya gice cyose bakagifata nk'uko Kagame yafashe u Rwanda ya ntabwo bizashoboka ntabwo bizashoboka Kagame yaragerageje ntibyashobotse nta n'undi uzagerageza ngo bishoboke ibyo Tshisekedi yavuze ngira ngo nidukwa n'abanyekongo benshi batavuga barabishyigikiye nta muntu ushaka kugira mu gihugu cya Kagame ngo ugere cyo Kagame we ashaka yumva yakora kimwe n'abo barwagukira kera nuko akarwana akajya muri Congo kiriya gihugu akakigarura nk'uko yagaruye u Rwanda ibyo ntazabigeraho ahubwo bizamuvana no ku butegetsi yari afite mu Rwanda niba atitonze ntabwo numva umuntu wajya gufata igihugu gifite niba ari miliyoni ebyiri n'ibihumbi sinzi ari na magana atandatu n'ikira wowe ufite utuntu makumyabiri na dutatu sinzi ari kilometero makumyabiri n'esheshatu ibihumbi makumyabiri bitandatu magana atatu mirongo itatu n'umunani biriya bintu franchement umuntu afite uko yabwira abanyekongo yababwira kubyitondamo bagakomeza kwibera abanyekongo kuva Congo kandi ni Congo uko iteye hari abantu bari ku mupaka hamwe na Tanzania hari abandi bari ku mupaka bafite ibibazo hamwe na Angola abo ngabo bose kubemera kuva muri Congo abo ngabo batwaye iki ko natwe abanyarwanda byadushimisha kugira bene wacu batuye muri Congo Congo ni igihugu gikize tukajya tubasura byaba na ngombwa igihugu cya Congo kibaye igihugu nyacyo kuko gifite ubuyobozi ahubwo icyakorwa ni uko u Rwanda n'u Burundi byakwemera bivuga biti twari dufite abakoloni bamwe abadage n'ababiri muri kitugire igihugu kimwe cya Congo kizina ariko biba byavuga ngo umuntu ajya kurwana na Congo ngo yerekane ko ari igitangaza akoresha amayeri menshi cyane ngo simbirimo ngo ni abantu ngo iki ngo iki ariko ibyo biriya bintu byo kurwana nyine ngo hari abantu babigize umwuga nka Kagame numva ari nk'umwuga yatarwana cyangwa se ngo byo kuyisha abantu barwanye yumva aribwa mu ntoki kwanza nkaba rero njyewe ngira ngo Congo ikintu yakora ni kimwe ni icyo gushaka abandi banyafurika ariko batari bariya ba Museveni ibintu yakoze buriya byo gushaka mu Museveni n'uri muri Afurika wo muri Sudi Sudani agashyiraho sinzi n'ikindi gihugu hari Kenya na Kenya Kenya rero kubera ruto uriya n'umuntu wa Kagame bashobora gufata ziriya ngabo ahubwo zigafata Congo niyo bari ariko igihugu nka Kenya perezida wa repubulika watwemeza ko ashobora gufata icyemezo kubera affection kubera ubucuti yifitanye cyangwa ko yikundira kanaka ibyo bintu birashoboka Faustin twagira mu ngo ntiyabishobora ari umwe ariko igihe hari muri ba Museveni nabo ngabo bandi babikorera hamwe niyo navuga ingabo bajyanye muri Congo ejo bundi ngo bagiye ku teza ngo niba ari ukugira ngo baha ngo basabe M23 ngo hariya abatuye none batangiye ubwo kujya bajya kurwanya abaturage igoma bakababwira ngo ntibashinzwe kubarinda iyo baje gushaka ngo rurinda amahoro ngo yongere hari ibintu by'amayeri bari abantu bafite hariho Tshisekedi yakoze error ya mbere yakoze niyo kwinjira muri komite yantuza ya EAC no yego East Africa yantuza ya East African Community kiriya kintu ntiyagombaga kukijyamo ariko nawe ntabwo azi agaciro k'igihugu afite ahubwo yagombye gushaka Angola agashaka biriya bihugu byo muri Sadeke ariko Sadeke n'ubundi Congo iyirimo ninde
Sadeke n'ubundi Kongi irimo ahubwo turagira ngo udusobanure neza impamvu wumva udashira amakenga ingabo za yase zishobora kujya muri kiriya gice zivuga ko nazo zigiye kubungabungayo umutekano impamvu ukemanga icyemezo cyo kugira ngo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yinjire muri yase mu gihe hari abagira bati kubiri muri yase bituga bishyira mu kazi ibihugu bya EAC ku igihugu cyatewe kigomba gutabarwa n'ibyo bihugu umuntu akibaza ukuntu ingabo za Kenya zagenda ntizikora inshingano mu gihe inteko ishinga amategeko izi neza ko bitafashwe icyemezo gusa na Perezida wa Repubulika Ruto ko izo ngabo zigiye kugarura amahoro zigizayo zikumira izo nyeshyamba cyangwa n'abandi bazifasha ibyo bintu bikwiye guhita bikemangwa bigirwa icyizere gike tutarabona imenyetso nubwo ibyo bavugaga byumvikana hari abanyakongo hari abakongore hari igoma batangiye kubwira ingabo za yase yuko nta cyizere ko ahubwo nibareba nabi bazazikora imyigaragambyo zikava ibyo byo birumvikana ariko ntabwo ari yo myumvire muri iyi minsi y'abategetsi ba Kongo ngaho tubwire icyo nawe ubikemangaho kigaragara sikare bari abantu ibyo barwanyura cyane cyane n'ibintu simbizi niba ari abanyafurika bazima kugira ngo n'abanyafurika barwaye abantu bakiri mu bintu ngo by'amoko bibwira ko ngo ari abamite abo ba Ruto nabo bari muri abo ngabo nuko uriya wituma mu mapantaro wo muri South Sudan nawe ari muri abo ngabo ba Museveni bo nibo babiremye Kagame yego ntibamushyizemo ariko icyo bashaka ni iki icyo bashaka ni ukuyobya uburari ahubwo kitsegida atitonze yabona bimuguye ho bari abantu bagafata hariya M23 gusa ni ibintu franchement njyewe numva ndagomba gusigikira ntibagomba gushyigikira biriya bintu ikindi njyewe ni uko abanyekongo ntabwo ni uko mbabwira nta pouvoir ufite bagomba kwidetasha ku kintu bita East African Community rero n'abantu b'abanyamayeri bafite ibintu bashaka gukora bitazashoboka urumva ngira ngo sinjye kuvuga ibyo muri Tanzania byo n'amabara ni ibintu bitumvikana sinamenye kuva kuza waba urupfu yapfuye ntabwo nduzi ariko nyine nabo bagomba kuba batekereza byinshi Tanzania byarambabaje kubona Tanzania ijya muri iriya ekipe ijya gushyigikira bariya abantu ngo bayemo nkaba rero igisubizo cyawe igisubizo usaba ni igisubizo kitoroshye ariko yewe mvuga ko subiza nshaka situation ko yagenda neza nasaba ko ziriya ngabo zo kwa Museveni ziriya ngabo zo kuri bariya abandi baherekeza Museveni babo ngabo ba South Sudan ikindi gihugu harya ni ikihe cya gatatu ni Kenya yewe ndi Tshisekedi nabwira abagasa kuko na mayeri bafite bazagira aho ngaho bavuge bati kuti byarananiranye hariya ni uguhafata ariko eske mujya mwibuka ko ba Kagame bamaze kugera mu Rwanda Bizimungu yerekanye ku ikarita iracyayuka ngo hariya naho ngo ni ahacu murabizi muracyabyuka kuko ngo hari n'ibiba ari ibisinzi b'ikingo bya Rwabugiri ngo bihari Kagame rero kubwe we yumva ko naho bagomba kuharwanira ku mayeri bakahaba abatutsi minorite upa bakahategeka nuko nguko mbibona niko byumva amasezerano y'i Rwanda abantu bose bamaze kumenyera amasezerano y'i Rwanda amasezerano ya Nairobi ibyo kuri wowe wumva kuko ntabwo binavugwa nabo bireba gusa nabo muri kariya karere gusa n'ibihugu bikomeye ku isi biravuga bitayo masezerano nashyirwe mu bikorwa kuri wowe nta gaciro bifite ibyo bintu afite akahe gaciro se ko ibyo nibyo na ubizi bafata ibyo mu Rwanda wagiye Arusha usinya amasezerano reka sinakubeshya umugoroba wose turabyina ibintu byaratunganye abantu barimo bararyana inzara bazi ibindi bazakora byagenze bite aya masezerano Arusha se ntabwo yaza bayagiyeho imyaka ingahe hagera abantu baravuga bati iby'amasezerano si byo turimo turatera dufata ntibagifashe se hariya niko bazabigenza rero
abantu bakomeza kugira ngo ngo Kagame banze kumushyiramo ariko Kagame na Museveni si batandukanye biteguye cyane cyane ku byerekeye ibiryo byabo by'amayeri bashaka kuzana ngo ubyo abantu babahamije bagomba gukora empire niba abantu bavuga ko bashaka gukora empire nibyo bihugu bigomba kuzafatanya na Congo indi yampire bazabona sifite agaciro nka ka Congo ni niyo bafata kari agace nyine karimo za zahabu karimo za diamond karimo iki bazabijyana bagomba kuba bafatanije n'abantu b'abazungu nabo tukazi ariko biya no kubigenza buhuru pour moi ngira abantu inama nababwira ko basubiza yo ziri yangabo zavuye ya kuba East Africa community kandi muzaba muri akubwiza ukuri batangira bwo ngira akantu gatoya kuri ari amasezerano ya Remera mu byukuri Kongo yabonye uburyo bworoshye abanyekongo babonye uburyo bworoshye bwo kuyashyira ku ruhande baravuze ati ni amasezerano atarigeze anyura mu nteko ishinga amategeko abayakoze bayakoze hagati yabo aho bayakoze ntitubizi rero ntatwebwe twangajwa n'amasezerano yabaye ratifiye par inteko ishinga amategeko ntabwo ayo tuyemera ntitunayareba ahubwo nagira ngo ngaruke ku kabazo gatoya ngira ngo mbaze umutumirwa wacu Fose Twagiramungu uravuga uti genda mutsingira inama reka tugaruke kuri icyo kintu uvuga buriya koko biriya byo kujya muri East African Community abantu bose babonyemo amayeri yakozwe n'iriya triyumvira cyangwa se duo ya Museveni Kagame bashaka ko bakurura kisekedi hariya ngo bizaborohe kugira ngo bazajye bamunyura hejuru ibyo ni nta muntu utabibona ngenda byabaye mu bintu bya politiki yari transition hagati ya Kabila na Tshisekedi ariko le fait est là ikibazo rero gikomeye ni ukwibaza niba Fose Twagiramungu urabuti nta kintu nakora ufite urwego wahagarariye isi kuzi abantu bakuzi abantu bakubahira wanditse ibaruwa y'igitekerezo ukacyandikira premier ministre votre homologue wa Congo ntabwo ari itegeko ukamubwitidira uko mbona ibintu ngiye nkurikije ubunararibonye bwanjye n'ukuntu ntekereza ibintu bikorwa n'abanyarwanda n'abanyayuganda mubwire perezida wanyu cyangwa se mwiga ukuntu icyo kibazo cyo kuva muri East African Community mu kigira vuba byakwanga ni ikibazo ntabwo byakwanga ahubwo ntabwo ngiye kuvuga amagambo menshi ariko ngira ngo ibyo bintu nabaye nk'ubikora kuko njye binarababaye cyane franchement kubeshya ni byo yes no mwikuti njyewe ndareba ibyo twakoze mu Rwanda s'il vous plaît imyaka hafi ine d'abord wabonye ko abantu bagiye mu masezerano ya Arusha hagiyeyo d'abord dutangire kuri Bizimungu niwe wayoboraga abantu bo muri FPR baje kunegosiya iwacu hagendaga Ngurinzira bukeye aza gusimburwa na Gasana Haringira umva bagiye gusinya hasinye Habyarimana Kanyarembo asinyana na Kanyarembo urabyumva wowe asinyana na Kanyarembo s'il vous plaît ubwo rero twe nari mpari twari mu bicu ngo abantu ngo basinye ngo bagiye murabyibuka turategereza ko bazataha ahubwo indege barayinanura bafata igihugu ibintu bya Congo rero ni nka biriya barashaka kubabeshya ibyo uvuga nyine ko umuntu ngo yakwandika bazingiye kuvuga amagambo menshi hano ariko byarambabaje nkurikije n'ibyo nanjye nabayemo j'ibinyoma none bikaba bitugejeje hano bariya banyekongo rero kireka umuntu si ntabwo ngiye kurondogora hano ariko kontakite zo kuri icyo kibazo ngira ngo njyewe nakoze ibyo nshoboye byanteye agahinda cyane kubona umuntu ajya guhunga Angola ugahunga
Zambia ugahunga South Africa ibihugu mukorana mu nzira y'uko gushaka abantu bari yabituma mu mapantaro muri South Sudan biteye isoni bizabyara ikindi n'ibikomeza twagira mu ibyo uvuga byo kwibaza niba abakongore bagerageza kwitegereza no gusobanukirwa ibyo bintu umuntu ashobora no kwita amayeri cyangwa se no kuba bagushwa mu mitego ngira ngo ariko hari n'igihe nta nibanga rihishwa mu bafite uruhare muri ibi bintu by'intambara ndagira ngo twumve rwose umunota umwe President Paul Kagame ubwe yivugira yuko mbese nta nyuma yo ku yintambara ashinjwamo kugira uruhare ariko ko ashobora no kurushaho kugaragaza ubuhangange mu bikorwa bya gisirikare reka mwumve uko abyivugira nitumara kumutega amatwi mu rurimi rw'icyongereza Emmanuel ushobora kuza kubwira abantu hari ikibaye kibacitse abarasa amabomba akagwa mu Rwanda indege zambuka imipaka bigira bite urusaku muri Loni ibihugu byose abatuzanaho ibibazo by'ibindi bihugu bakabitugerekaho badutera imijugujugu batera nagira ngo mbasezeranye umuti urahari w'ikinyarwanda umuti w'ikinyarwanda barawuvuguta turacyavuguta umuti abaryoherwa bakazana ibibazo ku Rwanda tutahamagaye umuti bazawunywa uzabavura aho ni mu kinyarwanda twese turabyumva ijana ku ijana si ikimenyetso cy'uko ibyari amakimbirane ibyiriya ntambara yerura akavuga ko nibyo batarabona nibirenze ibyo ibyiriya ntambara y'uyu munsi kwe ifite ubukana ko bushobora no kurenga kurushaho si ukuberurira wavuga guti mbese mu by'ukuri abakongore barabyumva barabona ikibazo uburemere bwacyo hari aho abo bahanganye nabo babahisha se poste twagira bungu njyewe ibyo Kagame avuga byo biriya ni ukwirarira urumva ni ukwirarira ngo indege zaraje kandi kuko zaraje bityo ngo baramwongo baravuguta iki baravuguta iki franchement dushyire mu gaciro wibwira ko Museveni atari inyuma ya Kagame ntagire n'abandi bamuba inyuma ntagire wenda n'abazungu wenda bamufasha yajya gutsinda Kongo aho bigeze hari Kongo nayo ubu ngubu yabonye Kagame afite umurego nabo baguze intwaro intambara Kongo izarwana agatsindwa na Kagame ni uko hazaba hari ntabwo bishoboka biriya yavuze byo nta muntu ushobora kubyina bavuga ati none abantu bagira ngo turimbwa ku indege zaje zikagira iwacu zikagira imbitu zirase ibintu nk'ibyo n'ibyo reka tuzabereka bazabereka iki abazayirwa nabo ngira ngo bahinduye imisha urumva hari iyo herere bakoze yo kwakira ziriya ngabo ariko si ukuvuga ko ubungubu barwanye n'u Rwanda bavuga abantu benshi babashyigikira deja ibyo Kagame ashaka kwiba muri Kongo abaza gufasha Kongo bayitabara nabo babishaka bakiza Kongo ntabwo rero ngiye biriya byemera kuko Kagame abeshya ngo azavuguta umuti ngo rebe ngo ibintu ukuntu yabigenza nyine ariko abamuzi neza bavuga ko ibyo avuze abikora pardon abamuzi abamukurikiranira hafi ariko nawe mwigeze kuba mwicaranye ku meza abantu bemeza ko abamuzi bemeza ko ibyo avuze abikora yavuze abikora ibyo yavuzaga abikora nyine n'ibiriya by'amarorerwa byo kwanga amasezerano ya gushakara saha Habyarimana n'umurundi akoraza n'abayepiskopi ejo bundi narabyanditse yishe
munzihirwa wo muri Kongo yateye nyine muri Kongo ariko sinzi ko Kongo ishobora kongera guhendwa ni ku bantu bari iwacu ngo barabahenze ntabwo numva ko yabishobora niba ari umugabo azaka niba nyumva azumve ko mvuze ayo magambo nti Kagame niba ari umugabo azaka azongera atere Kongo natera Kongo n'u Rwanda ruzafa ndakubwiza ukuri aho niho hari ikibazo hari abagira bati hari nabo rwose twumvise ku maradiyo anyuranye bavuga bati ahubwo niyibeshye hanyuma intambara hitirangiza ikibazo kiri muri kara karere iva Kongo ariko hakaba n'abandi bagira bati ibyo ngibyo abanyarwanda babishiriramo kandi ntaho bahuriye n'ibyo bibazo nta n'inyungu babifitemo amahitamo inama nk'abantu bakuru abantu binarabibonye mukwiye gutanga muri iki kibazo kuko ingaruka zo kugira ngo ajye guterayo ingaruka byagera ku banyarwanda nubwo hari abavuga bati ariko wenda byaba n'umuti wo kuhindura ubutegetsi ariko ibyo byose bikwiye gushyirwa ku meza n'uburemere bwabyo hanyuma mukabwira abantu mwebwe nk'abanyapolitiki icyo mwumva gikwiye ni ikihe kugira ngo batabitikiriramo icyo numva gikwiye ni uguha Kongo Kagame akareka kumeza kwiba Kongo yo Kagame yemera bakerekana ku mateleviziyo ko yabaye umuntu ukize mu Rwanda muzi ibyo yakoraga muri Kongo na muri Uganda acuruza akaba yarabaye umuntu wa mbere ukize mu Rwanda yakizwa n'ibintu by'u Rwanda cyangwa yakizwa n'ibintu bya Kongo ibyo birumvikana noneho rero icyo njyewe namugira inama ni ukwicecekera akaba agumanye u Rwanda ariko ntashakiye kuvuga ko yakongera gutera Kongo nk'uko yahitiye yirukana bamugufa kwicana bakabira ibyo byararangiye franchement byararangiye abana bato b'abagiye Kongo barahagurutse bagiye no gufata imbunda ahubwo twebwe dufite ibyago bikomeye Kagame akomeje u Rwanda Kongo yarufata ntabwo ari bimwe by'ijuru byararangiye ntabwo Kagame ari umuntu w'igitangaza cyane ku byo yajya gufata urubuga ngaruriya ngo arwambuye provensi ngo yakivunore Kagame yewe abamugira inama ko azabikomeza niba ari n'abamusegeri bazimugira ntabwo ari noru kivu ivugwa gusa na sud kivu hari abavuga yuko hari iyo nyota yo gufata za kivu zombi iya ruguru ni yepfo njyewe singiye kurahira ngo ku izina ry'imana ishobora byose nimba mu Imana ntabwo yabishobora nabishobora azavaho ntabwo abazungu niba hari n'abazungu bibana na Kagame hari n'abandi nabo bashaka wenda kwiba batanyuze kuri Kagame ariko banyuze kuri Tshisekedi byararangiye Kagame ibyo yakoze mu Rwanda ntabwo azabikora muri Kongo Kagame ibyo yakoze muri imyaka 30 ishize yiba Kongo yica abantu akaba yarisha abantu benshi bafite akamaro maze kuvuga abepiskopi sinzi n'igituma n'uwo mupapa yari akiriye Kagame igihe yajyaga i Roma umenye bataramubwiye ko Kagame yishe abepiskopi bane bo mu Rwanda urumva akica n'umuashevike wo muri Kongo akica yishe abantu bangahe muri Kongo Kagame miliyoni yagira hari akaza akiririsha ngo jenoside tutsi nk'abandi ari inyamaswa zaguye mu gasa nta jenoside tutsi nta jenoside hutu je navuze ko jenoside ari nyarwanda tout simplement urumva biriya rero ababisha Kagame ngo yatsinda Tshisekedi byararangije na Tshisekedi bafunguye amaso ikindi yakoze nyine ni yabwiye abanyarwanda mwebwe ntacyo dupfa namwe umwanzi w'igihugu cyacu ni Kagame Kagame biriya arimo ntabwo ari kimwe n'ibyambi byararangiye franchement byararangiye yewe n'ubona Kagame ateye Kongo ibyo bizaba bimurangiye ubundi utekereza ko Emmanuel niba hari icyo wari ugiye kubaza fata ijambo oui naringiye kubaza umutumirwa wacu kugira ngo ahuze justement ibyo Tshisekedi yavuga ati ils ont besoin de notre aide pour se libérer donc avuga ati abanyarwanda bakeneye inkunga yacu imfashanyo yacu kugira ngo barebe uko bakwivanaho kiriya gitugu hanyuma ku rundi ruhande fose twagira mu ngo wari wigeze kuvuga uti abanyekongo yenda bareba
uko bande abanyarwanda kugira ngo barebe ukuntu babigeraho baroke kugira ibihugu babaza bikabashyigikira nk'uko abandi bagiye bashyigikirwa esanga ntabwo kabura gatara gacanye bavuga ati niba perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi avuga ku mugaragaro ati abanyarwanda ubwo bari bakeneye inkunga yacu kugira ngo bivaneho bivaneho kiriya gitugu ntabwo ibyo bintu umuntu yaguze akavuga ati ahubwo byari ukwiye kwihuta vuba abanyarwanda akabona naho bahera ikibazo cyawe ni cyiza rega ikibazo cyawe ni cyiza kariya gahugu kacu n'akabarundi ntabwo kaboneka kuri mapemode waruhize ibi aho iraho umuntu akomeza agakinisha ashaka no gufata Kongo byaba byiza ariko nigeze kubivuga buriya dushobora kuvuga tuti twebwe nuzetion bamwe bari korona abandi bari sutitera ariko twategekwaga n'ababirigi habanje abadaye yego twebwe Kongo bageze aho ngaho twabanye na Kongo twakoranye na Kongo urumva Kongo u Rwanda u Burundi dushobora gushyira hamwe pe kandi bigashoboka ariko ntabwo tugomba gushyira hamwe CPG niko yari imeze Bwana Faustin CPG yari ifite uruhare runini cyane CPG CPG yes ku gihe cyawe ibintu byari bimeze neza mbeme voilà kandi ari byiza kukubwira niyo politiki yagombye niba Kagame ashaka kubana n'abantu niyemere acishe bugufi niyo ngire kuvuga ngo yagira chef d'état major muri Kongo byararanye abanye Kongo ubu ngubu baramba barakanuye ikintu cyananshimishije c'est la jeunesse congolaise bamaze kumenya iby'u Rwanda ibyo ari byo bamaze kumenya kuri ya muntu ari umwicanyi bamaze kumenya kuri ya muntu ari umujura bamaze kumenya kuri ya muntu yatwaye za coltan igitangaza n'ibindi ashaka gufata ariko mu Rwanda ntabwo dushobora gufata abanye Kongo nk'ibiguru ubu ngubu bazi ko uriya muntu ari umuntu wo kurwanywa tusebwa kandi bazamutsinda nabo bari bavuga ngo Kagame kwihagarara Kagame yatsinda Kongo koko niko mubizi yakora nk'ibyo yakoze biriya n'abamufashaga b'abazungu nabo niba baranibanye nawe cyangwa se niyo bandi nkabonga ngira ngo ntibakongera kubikora ubwa kabiri iriya ntambara rero ya Kongo n'u Rwanda njyewe reka mivugire hano niba nzaba nkiri mukamuzamubwira muti warabishye ntabwo Kagame ashobora kurwana na Kongo ibyo ngibyo se fe n'abariya bagiyeyo bagishaka kujya gukora amanyanga ngo bagiye kumwereka ngo Kongo barinde ibintu nabo ntacyo bazakora ikintu njyewe nasaba Kongo ni ukureba ukuntu yakumvikana nabo bita FDR bakabambura intwaro bakababwira bati bo wenda mujye mu ngabo za Kongo cyangwa se mu negosi naho mujya ariko ntidushaka ko uriya akomeza kubyitwaza ngo mwebwe ngo aje kubatera hano ikindi icyo ni ikintu cya kabiri ikindi wenda nacyo batekereza bavuga bati reka tumufuke aze yibeshye ko aje kwirukana abo ba Robert babo ba FDR bamucocere hamwe bafatanye bamucocere hamwe ntabwo Kagame azarwana na ariko perezida perezida Kikwete we yari yaratanze inama ko haba ikintu cy'ibiganiro guhurira ku meza abantu bakaganira nabo bose bafite intwaro bari mu mashyamba nabo Kikwete yabashyiragamo n'abandi banyarwanda ko bakwicarana n'abari ku butegetsi bagakora nk'abanyarwanda bakareba ukuntu bacoce ibibazo bikarangira bakabana ntabwo ari yo nzira wumva ikwiye nose Kagame yahamagaye bariyo muri FDR ati nimuze mushyire intwaro hasi yigeze abahamagara se we ashaka kubakurikirana beshyabeshya ko bamutera aho bamutera imyaka igiye kuba 30 bafashe iki se bariya nabo bakeneye umuntu ubavuganira bavuga ati rwose turaje kandi abandi bemere babo bahise bagiye bagenda ari ukuvuga kuva bishe wa musirikare ne bagiye kuyikora uwabategekaga niwe jenerali mudacumura ndavuga mudacumura kuva apfuye burya bisa n'ibyatakaye Kamembe ntabwo intambara zirwanwa imyaka 30 bene ziriya Kamembe birakabije ntabwo rero Kagame nawe yakomeza kwitwaza FDR abo bacisigidi n'abandi bavuze bati twebwe ntituyifasha tuzi ko yabaye FDR tubashyize hano tubahaye ubuhungiro
Kagame se yakongera kuvuga iki kwitwaza bari abantu n'abantu kwaza se Kagame Kongo izamutsinda ndakubwiza uko akomeje kuri ya Kongo izamutsinda wenda twebwe ntacyo tuzavana mpu ariko nako sasuzatsinda Kongo yabeshye kenshi yagiye yo yisha abantu yica n'umu president waho kugira ngo yongera bikore abanyekongo kugira ngo bakwiye mwagisuge mufubona ko nabavuga benshi sont des jeunes ce sont des jeunes qui sont agités taburiya muntu azabiga gusura kuri ya Kongo niyo yafatanye na Museveni niyo yafatanye na Ruto niyo yafatanye n'uriya mugaragu wabo muri South Africa muri South Sudan ntabwo bizashoboka hari ndi sura abantu bakunze kuvuga yuko nibi bihugu by'ibihangange nta nyungu bifite yuko kare akarere kari mu bukungu kagarukamo amahoro ko kuri byo no kwihutira kuvuga ko bitakiri inyuma ya President Kagame na ba Museveni ko byaba ari kwihuta kubera ko babakoresha nyine mu muri ibyo bintu byo kudurumbanya kare akarere ko no kuba Kongo yacikamo ibice cyangwa igice yuko ibyo bihugu by'ibihanganye nta kintu bibwiye ahubwo ko kuba nta mahora hari izo mvururu hari izo ntambara nabo ubwa nibyo bihugu by'ibihanganye byungukiramo kandi nibyo nyine bifite ingufu kuruta n'abandi bose muri karere bishyize hamwe icyo ngicyo si ikibazo nacyo umuntu adashobora kwirengagiza nabyo ariko ngubwo ni kuvuga ko mfata abanye Kongo nk'ibikorwa ibyo se bari aba bahani ibiki kumva biva muri Kongo kucyo bitenye abanye Kongo se batatemera kuvuga kubera uzabiva bakagame kubera ko ari abantu barebare batsinze u Rwanda ari abari agihanganye abanye Kongo ariko yewe niba n'abazungu batekereje gutyo gukora ibikorwa kugora ibikorwa bagomba gufatanya n'abanye Kongo bakabaha confiance ko bafite igihugu gikomeye kandi gifite ubukungu ko bashobora kugikorera kamwe ariko niba bashaka kugikorana n'ibisambo nk'abo nk'abariya nta kizagenda kandi niyo ndakubwiza iyo hipoteze mukora yo nta bizasho mugafata n'icyo ngira ngo mufata abanyekongo nk'ibigori none kamwe bazashaka rezalier ailleurs ntabwo abanyekongo bejo hashize ari abanyekongo bano ugireba uyu mu bari umujournalisti bari kiri ya ministre wa communication iki kandi Patrick Muyaya ari komurasetsa uburya umwana uburya muhungu buryo ubona ko ari wewe yine hari nabandi ibya Kongo bizahinduka kagoma zumba aho bishaka gutangaza nuko kagame yakwirukura aho yiruki bagasanga ibintu byarahindutse no il faut tranquilliser les pays dans cette région Kongo nibishaka gukorana na Tanzania bazareke kongo bari bisa ariko bya by'amashyire bya East African Community birimo ba Museveni birimo ba Kagame birimo bande biri byo no kubyihura ibintu by'amayeri gusa byo gushaka gukomeza kuzana za empire ibintu by'amayeri ngo barashaka ngo empire ngo yabantu bahamite iyo ngiza riza ariko simbizi niba ari yo empire yabahamite abandi nabo bowe nakabari ari les bantu franchement byaba ari triste ibyo bintu byo gucagagura mu abantu mwa kuri iki muri mukabana autrement iyo hari icyo uzonesha kongeraho kuri icyo kibazo wari uzamuye bwana Jean Claude mu byukuri hari ababitekerezaga ko ibihugu bikomeye byishimira gukorana na Kadruvayo muri Kongo ntabwo ari byo ibihugu bikomeye uko birimo kugenda bizamuka uhere kuri Leta Zunze za Amerika urebye ukuntu bakira Perezida Tshisekedi mu ino minsi n'amagambo bamubwira birekana ko batangiye gukorana n'igihugu ikindi cya kabihenda hariya aho abantu babiheraga bibeshya nuko biriya byo gucukura ariya mabuye y'agaciro muri Congo byakorwaga n'amasosiyete akora nka mafia tunga amasosiyete ava muri bino bihugu bikomeye Leta Zunze za Amerika, Ubwongereza, Canada akagenda gashura y'ubucukuzi noneho kubera ko ari amasosiyete yamenyereye ubujura akaba akeneye kubona ibintu ku giciro kigufiya iyo cyatumaga banyuye kuri Kagame kugira ngo ateze akadurubayeho hariya habemo abasirikare birukankana abaturage bategeka abaturage bacukure ntibadahembwa
ibyo byose bigarura igiciro initial kuri buri buye igiciro kiri hasi cyane ibyo bintu rero ibihugu birashaka kubica amakajagari kuko Tshisekedi yafunguye amasezerano ku bihugu byose ibihugu byose birimo kumuramya Tshisekedi mbese ubu ngo Tshisekedi afite umwanya umeze nk'uwo Emirate Arab zindi donc numuntu ufite ibyo acuruza cyane cyane muri muri ibi bihe tuganamo barimo gushaka ibyameliora ibitunganya ibintu bitagira effet de serre donc bitatanga ibintu bihumanya ibirere hari amabuye atatu ari muri Congo akomeye isi yose irimo kurwana uzayatanga wundi azayobora isi icyo gihe urumva ko bafite intere yo gukeza umuperezida nk'igihugu aho kujya kuvugana na Kagame uzana za milisi nicyo nashaka kongera nanjye ibyo byawe ndabyemeye irimo barahinduye Kagame yafashe u Rwanda akubwira ngo zafate Congo azacu yararangiye Ya noneho rero turi kugana ku kumpera ariko mukanya turaza kongera dusoma ibitekerezo n'ibibazo by'abandi turi kumwe by'abagukurikiye mutumirwa wacu Faustin twagira mungu mbere yaho birakwiye ko abanyapolitiki abatavuga rumwe n'ubutegetsi buriho mu Rwanda muri iki gihe abashaka impinduka yatuma abanyarwanda mutubwire muri iki kibazo cy'ubu bushyamirane bw'ubutegetsi bwa Paul Kagame na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mwebwe noneho icyo mwabivanamo kugira ngo binafashe niyo mpinduka sinzi niba biri mu bintu bigaragara mu byo mukora muri iki gihe kuko hari abavuga ko mwakabaye mwipositiona mugaragaza umurongo murimo muhereye kuri iki kibazo mu sinzi n'umuntu yavuga ngo mukakibyaza umusaruro ariko hari n'abavuga baricyo ko bishoboka ko mukwiye guheraho cyane cyane ko twumvise Perezida Tshisekedi avuga ko abanyarwanda bona bari ku ngoyi bakwiye inkunga bakwiye gushyigikirwa kugira ngo bagire igihugu nyagihugu kigendera ku mategeko cyubahiriza uburenganzira bwa buri wese mu byitwayemo mute abanyapolitiki n'amashaka yanyu ariko ubwo hari ibintu umuntu ashobora kuvuga ariko kuvuga amagambo acagase bataragira ibisubizo no kubyora icyo twakumenyesha tout simplement yewe buriya numva kudashyigikira abanyekongo aho bageze byaba ari nk'icya kandi nahoze mbivuga abanyekongo twasangiye ibibazo bya gikoloni hamwe urumva ibintu bitaga Congo y'u Rwanda Burundi ntabwo babihakana ntabwo rero twabatererana ahubwo twabashakamwo abantu bo kuturengera no kubera ubukungu bafite utakora ibyo ngibyo ni uko yaba ari umuswa Kagame we rero arashaka kubikora afata Congo cyangwa igice cya Congo siko tubishaka ahubwo icyaduha Imana ngo Congo itwemerere kuba twafatanya nayo tukaba wewe n'abanyekongo kugira ngo tugire imbaraga tugire n'ubukungu bw'abaturage bacu twebwe agahugu ni gato aho kugira ngo abantu bajye bajya guha kwa muri Congo gutyo bitwa n'uko twakora n'isederasiyo n'abanyekongo aho kugira ngo tubarwanye barwanya ku byabo no iriya politiki yo kurwanya abantu yo kurwana n'abantu ngo wibe ibyabo ngo tujyiki twebwe niba ni na za kontakiti yego sinajya kuvuga amagambo menshi ariko icyo gitekerezo cyo ngira ngo twarangize kubitanga nuko nguko ibintu bimeze urumva nuko ibintu bimeze n'abana bacu bazabimenya ko ariko bizabe ibintu byo guhora abantu barwana abo bafashe intwaro bayoboye barwana ni ibisambo kandi nabyo nabivuze none se Kagame yaguma muri Uganda abakize koko ibintu akize n'abana be ni iki ibintu biteye isoni umenye ukuntu bari bameze ntabwo rero twe tuzajya tujya gufata ibihugu kugira ngo dukize imiryango yacu tugomba gukiza Rwanda bene igihugu nyine abanyarwanda rero bafite intere ikomeye cyane kudefanda Congo ku buryo bwose izo ubundi rero sinzi ibyo nanditse ariko njyewe wenda nabyanditse nshaka no gushyiramo akantu gato ntabwo abantu bazajya biyita bahamite ntabwo tunari kwiyita remanto
murasetse dukomeze duceceke rero ngo rehamite bavuze ngo bashaka impaya nuko twibwe duceceke bafata imbunda bonyere baturase nkuko batubashimye cyangwa ngo tugiye gufata amasezerano nabo bari nabo no gufata amasezerano amasezerano twakoze arusha ntabwo wabonyeho ari wakumva gutyo akagira ngo ajemo akantu k'amacakubiri kandi wigeze gukomeza ku kintu cy'ubumwe ariko ni nk'aho bavuga guti niba bavuze ko ari amite na ngo namwe muvuge ko muri aba bantu hari uwavuga ati ibyo bintu bigiye kuzamo ibintu by'amacakubiri kandi ahubwo abantu bashaka n'ubumwe kurushaho amacakubiri se amacakubiri uhubwiye ko ribantu ari agatsiko k'abantu nyine ni il s'agit de peuple ici peuple bantu existe non kuva kuri cap de la bonne espérance kugeza kuri hari ukabona ka sud sudan yaho abantu bashyize hamwe c'est bon akwirwa abantu barwanira ibintu bitambaye agaciro ngo twebwe ngo dufite iyo tuva ngo kwa hamite ngo twarwanya re bantu tukajya no gufata congo c'est comme ça none se dutegereje se bateme none tuvuge abo turi murazitse n'ibyo ntabwo byo twabyemera kandi twibwe tushaka kubana n'abantu ikindi ntabwo numva ikintu umuntu w'umunyarwanda aza akavuga ngo ni umuhamite nta rurimi rwa hamite rubaho atazi aho yavuye azi ko yavuye muri mu bunyoro nta mwenda yambaye ashoreye inka gusa kugeza igihe gereye mu Rwanda akamya ko bambara n'imiti ariko muratangaje mwe iyo ngibyo na abasazi nk'abo ngabo ugomba kubabwira by'ukuri bazi kuza ngo tutari bantu waje rudi undi ni hano mu gihugu ntuyemo ndabamuza kuvuga ndi umufurama ndabamuza kuvuga ko ndi umufurama ngo nimvuga ko ndi umufurama ngo abawaro bararakara abo bazagende barakare bavuge ko ari abawarovu c'est comme ça nibyo tugomba gushaka indi politique ntabwo ari politique yo kurwana iteka ni politique yo kubana cyo nuko yeah icyo uvuga kirumvikana nuko icyo umuntu yaba ari cyo cyose ariko mu giharanira uburenganzira bwe ntaho nyura ubwo abandi ndumva ari cyo icyo ushaka bien nibyo ushaka kuvuga urakagira imana ahubwo wivuze mu magambo meza cyane tugiye gusoma ubundi butumwa bwabo turi kumwe badukurikiye kandi harimo n'abantu bishimiye kukumva mutumirwa wacu Faustin Twagiramungu harimo nka Simo Kisino ugira ati mwihangane gatoya hari igihe abantu bandika bihuta hanyuma amagambo ntibayakurikiranye neza reka nsome iki kibazo cya ndi umunyarwanda ofisiyeri nuko yitwa aragira ati rero ese mutubarize uwo musaza icyo yakora aba yari we ufite ijambo ku kibazo cya M23 na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo aha byumvikane neza nyakubahwa Faustin Twagiramungu kuba hari uruhare rugaragazwa na Kongo yuko ubutegetsi bw'u Rwanda bufite uruhare runini muri iriya ntambara ariko no kuba hari ikibazo cy'umutwe w'inyeshyamba witwa M23 aragira ngo utange igitekerezo ubona icyo kibazo cyayo cyakemurwa gute hanyuma Java wa Mungu ati option ya intervention militaire buriya ubona itagoye nta n'ahantu bigikunze kuba muri Afurika kereka wenda ari kudeta revolution populaire irashoboka ariko ntibyoroshye we ni nk'aho mu gihe hari abavuga ko ikibazo cyo guhindura ubutegetsi mu Rwanda kizanyura mu nzira z'ingufu za gisirikare hari abandi bavuga bati nyamara bishobora gukorwa muri revolution populaire ni ukuvuga abanyarwanda guhaguruka bakavuga bati mwaratuyoboye twabonye ibyo mushoboye nimwigireyo mwicare hanyuma hayobora abandi hari ababibona batyo ni nka Java wa Mungu umubahati nosante nuko ngo yitwa ati bwana Faustin mwaduha inzira iriya ngoma y'abarunari yavanwaho naho kuba abantu
bashyira imbere ubunyarwanda maze bakajya batora uwo bishakiye nibiza ntibizashyira ntabwo bizashoboka mbese kuri ubu butegetsi bw'agatsiko niko uko ngo kurebye abivuga hanyuma reka nsoreze ku butumwa bubiri hano niba ngombwa ndashobora kuzagaruka ku kindi hari Brigitte Uwase ubwira bwake TV ati ramba kandi Imana iguhandagazaho imigisha n'imbaraga zo gukomeza guhirimbanira ukuri mu karere Karimu Muyango ati ikibazo nuko ubwicanyi bwa Kagame hari benshi babukomera amashyi kandi bazi ko bahekuwe mutekereze amagorwa Ruhengeri na Gisenyi bagize mu bacengezi barwarakabije bakirirwa babyinira Kagame reka mbe mpini ahanga twumve niba hari icyo umutumirwa wacu abivugaho wenda igihe n'iki dushobokera nshobora kuza gusoma ubundi butumwa ibyo bamaze kutubwira abo turi kumwe nubwo tutababona ariko bohereza ubwo butumwa cyangwa babwandika Faustin Twagiramungu ibyo bavuga ingero bari biri nange kuvuga mu Bifaransa positif sinzi uko babita mu Kinyarwanda bifite akamaro ni ibintu by'ingirakamaro cyane cyane ku bantu batoyereka numva uko babishaka ariko n'abandi bashyize mu gaciro babishaka ntabwo muri abo ngabo bavuze nta n'umushake ntabwo barashaka ahubwo ko abantu bafatanya bagashyira urumva abo banyekongo nibashyire hamwe n'abanyarwanda abo banyekongo nibashyire hamwe barwanye abashaka ko abantu badashyira hamwe abo bakagame ariko icyari ikintu ngira ngo abantu bibuke Kagame ntabwo atekereje ibyo gufata Kongo ubu ngubu nababwiye ko Bizimungu bageze mu Rwanda icyo cya mbere bakoze tumaze kurahira ari ukuvuga ngo igice kimwe cya Kongo kiriya cyo muri Nord ngo nicyo mu Rwanda barerekana ngo rwabugiriye ati namuze ndumva bavuga ko bazahafata nibyo Kagame ashaka gukora ariko akabeshya bishya ngo ni ibyo bya M23 ikindi cya kabiri M23 ni abanyarwanda baba muri Congo kimwe n'uko hari abandi bantu nabo wendareza ngore nabo bagiye muri Congo cyangwa se Congole bagiye muri Congo kuko ari amakarita si twe twayakoze ari amakarita yakozwe n'abakoro Leopold we yakoze iye abwira umunyamerika kumushushanyiriza bashyiramo abo ngabo bo bari muri Kivu no ese hari ikindi nigeze kuvuga mu minsi yashize ni ukubera iki bakagame barwaniriye aho ngaho barwaniriye umufumbi ni ukubera iki k'ubufumbira bwahoze mu Rwanda ni ukubera iki kubera ko nta zahabu ihari ubufumbira burakomeza bujya nuko igihugu cya Uganda nta muntu uvuga nkaba rero njyewe nibwira ko ibyo abo bantu bagiye bandika ntabwo byose nabifashe mu mutwe ariko numvise ari positif abantu barashaka amahoro mu gihugu cyabo ntabwo bashaka abategetsi b'abajura bakomeza kuzana intambara biba Kongo bibwira ko ari byo bazabakiza kuko Kongo bayihaye uburenganzira bwo kugira umutegetsi nyawe koko ntaho banyura bajya kwiba nibyo ngibyo rero bashaka affaiblir le Congo et voler le Congo nta bindi kandi rero ntabwo abanyarwanda benshi ari bose kandi cyane urubyiruko nta muntu n'umwe ubishyigikiye sinzi rero aho bazabinyuza abarundi ntibabishyigikiye abanyekongo ntibabishyigikiye uzi murumva abo bantu bazanyura yego bazanyura he uretse kuzana intambara babishyi ko batazongera kubishya ko n'abantu bose bafunguye amaso ngewe nkaba nyira ngo tubangirize kuri iki ngiki kuri abo ngabo bagiye babaza ibibazo abanyarwanda abantu bo muri Afurika tugomba kumenya ko twagize ibyago bikomeye cyane ku igihe kigeze cyo kugira ngo dushyire hamwe kandi imitungo twahawe n'Uwiteka tuyikoreshe ku buryo bwose dushobora twembwe tutarwana mujye mutekereza ko kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana ane na mirongo inani n'icyenda cyangwa se mirongo icyenda n'umunani habaye uburyo bwo gutwara abirabura kujya guhinga muri Amerika bakijije abanyamerika abirabura twabaye mashine ntabwo rero dushobora kongera kugaruka muri ibyo bintu
mumenye amasiyekere ashize amasiyekere ashize ni ukuvuga ko ari amasiyekere ageze nko kuri atandatu cyangwa se reka tuvuge atanu da ibi bintu ni ibintu bikomeye cyane igihe kirageze ko abanyafurika bashyira hamwe bafite ubukungu budasanzwe tuba mu zindi kontinenti babikoreshe bakire nabo bakire no gukomeza kuba ibisambo abategetsi b'ibisambo bagomba kuvaho hakajya aho abategetsi bashobora gukorera rubanda abantu baracyafite ibibazo bikomeye cyane kandi kontina yabo ari ituze abantu baraza bakabashuka bagira batari baba abashinwa baba abanyaburaya baba bahehe nta bantu bataza kuvoma za zahabu za diyama za konti n'ibindi nk'ibyo navuze c'est le continent le plus riche du monde none rero abantu bandi ngo bashaka kurwana bagiye kubona na Congo tusa hari bene babo bagumyeyo za M23 sinamenya hari n'ibisambo byahungiye hariya mu murenge nabyo byigiza abatutsi nabo ngo baratanga gukurwa bararwana nani n'ukuntu Congo yaberwe yabakiriye umwaka w'igihugu muri dizine yavuye mu seke n'ubagi nibyo nibuka ariko barikira aho ngaho tubane nk'abanyafurika dushake gukira nk'uko oxida yakize ndetse tuyirushe gukira iyo ibona abantu bariya bamakuru bihirita kuri Kagame bati uyu nguyu niwe wa niwe uzadukiza mwebwe mutekereza iki ko niwe uzadukiza kubera ko azajya kwica bene wabo akiye quand même soyons sérieux ni ibyo nibyo murimo jewe numva il faut un changement il faut une révolution totale pour que le continent africain imenye ko zivuye cyane abantu bashaka gutegekesha imbaraga no kwiba abantu bagomba gushyirwa iruhande bagategeka abantu bize bagategeka abantu bashaka ko nabo bakira bakiza rubanda batikizwa jewe n'ubungu kubyuka ya nyakubahwa Faustin twagira mungu turagushimira ariko hari cyari ibindi bibazo nka bibiri wari watwemera amasaha abiri none ndabona ari hafi gukaba bakaba batatu wakoze kwihangana kwigoma uyu mwanya wose muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri n'itatu mu Rwanda harimo amatora y'abadepite umwaka utaha ni amatora ya perezida wa repubulika sinzi niba batavuga rumwe n'ubutegetsi muzarebera gutya gusa mu amatora akaba nk'uko bisanzwe cyangwa niba hari icyo muteganya sinzi ubutumwa mufitiye abanyarwanda ku bijyanye n'ayo matora abanyarwanda turavumva umunsi ku wundi bavuga ibibazo bikemurwa n'uko hayobora abashobora kubikemura sinzi rero ubutumwa mufite n'ibikorwa mufite gahunda ijyanye n'izo mpinduka sinzi umuntu yavuga niba ari impinduka cyangwa kurebera ibidahinduka ni ikibazo mufitiye igisubizo tugiteze amatwi ngewe nta gisubizo mfite kuko ibyo ubaza njye narabikoze nagiye kwiyamamaza amerisike peri evidemment ntabwo nagiyeyo gutyo gusa nanjye nabaruye hari ibihugu nzi biziranye n'abo ngabo batwaye igihugu nabanje kujyayo ndababaza nibo bambwiye batuzagenda naragiye naratuwe ariko sinatuwe wabyumvise neza none ruti koko bizagenda bite ko amatora azaba muri nk'ibyo nyir'ubwite wafashe igihugu akakigira nk'umugabane yahawe n'iwabo yavuze ko azategeka u Rwanda kugeza mu mwaka w'igihumbi bibiri na mirongo itatu na kane uribwira ko ari nde uzamunyuraho perezida Kagame uko tumuzi kandi ndagira ngo wenda niba ngombwa yanyumva uyu munsi cyangwa se azanyumva ukurikiyeho amajwi avuga yabonye nibyo koko kuko nayo ku ngufu yarwanaga se nani ariko ntiyavuga ko umwaka w'ibihumbi bibiri na nibyo yego Kagame avuga ko yatsinze ariya matora narayatsinze ariko sinashoboye gutegeka abandi rero bumva bo bashobora kuzabikora bagategeka Kagame akiriho kandi nawe yiyamamaje ngewe icyo nakora ni ukuzabashyigikira nkabakomera n'amashyi rwose nabikora baramutse babitekereje icyo nzi cyo ni uko batazatsinda
abaturage basanzwe batari muri politiki ariko kuko nibo batora hari ubutumwa ku bijyanye ha Rwanda se yewe ndafite ibyo nabwira rubara bishoboka igihe cyo gutora bazigumira iwabo c'est comme ça none se Kagame ziyamamaza nani ibyo bizahindura iki kuvuga ngo bazigumira iwabo ahubwo nta kindi kintu bakora niba bashaka ko habaho ubutegetsi bukorera inyungu zabo bukorera inyungu z'abanyarwanda none se ubu ngubu ntakorera abanyarwanda nahagarika abanyarwanda babivuga abanyarwanda iyo bavuga ko bahinga bakeza ntibagira uburenganzira ku bintu byabo ngo babikoreshe icyo bashaka ntabwo beza heza nyagasani ntabwo bergizerezwa na Kagame Kagame ni umuntu w'umudiktateri biri akoresha n'ibyo gushimisha abazungu no kubabeshya kandi n'abazungu bakabyemera Kagame ntabwo uvuze ngo ni batore ntabwo Kagame batore Kagame umuntu uvuga ko ati nishe kanaka kandi ntacyo bimuze aho yabwiye abantu bati mushake kiringi mashine ubwo wowe wamutora ntabwo bagire nk'inama uti muzahagarara habereye amatora murebe ku ijwi ryanyu bataryiba nk'iyo nama ntabwo wayitanga barabikuze ariko nakubwiye ngo 2003 kamema yabo nahagiye ntabwo wabikora ntabwo hari byinshi ntashobora kukubwira yewe nakijijwe n'Uwiteka urumva muri ariya matora ikintu cyari cyanjyanye muri ariya matora si ikindi nagira ngo n'intorwa ibyo nzi nari nzi ntabwo ari kikuru nari nzi ko n'intorwa baramutse barohoye ntategeka ibyo nari mbizi urumva niyo rero noneho nagira amajwi make ngo ngume mu gihugu nabyo sinzi ko nari kote ikindi ni uko nashatse numvise bamubwiye ko amatora ngombo yego sinatsinze nashatse kuguma mu Rwanda njyewe ariko ntabwo ngiye kuvuga ba umuntu wangiriye inama arambwira ati ibyiza ni uko wakwigenda ariko uwo muntu nzi ko aracyariho ariko ndamushimira kandi n'uwo mu ngabo imana izakomeza imuha umugisha urumva ntabwo rero nta muntu wajya gupima na Kagame ubungubu ngubu ikizi Kagame yavuze ati njyewe singishoboye gutegeka ndabwira umusore umuhungu wanjye cyomoro azi aba ari we mutora cyangwa undi azabaha akaba ari we mutora ariko kuvuga ngo umuntu yakwiyamamaza igihe yiyamamaze ngo bigere ariko iyo bavuze ko nta muntu iyo bavuze ko nta butegetsi burusha imbaraga abaturage icyo kintu nta kintu kiba kivuze ko nta butegetsi burusha imbaraga abaturage mu bihe bihugu ibihugu bya hariya muri Afurika y'Amajyaruguru twabonye abaturage bavuga bati kuyobora neza byarabayoboye mwigireyo hayobora ababishoboye twarabibonye abaturage barabikoze ni igihe kibabikoze ni muri iyi minsi ntabwo wabibonye muri za Tunisia za Egypt ntabwo wabibonye za mbaraga z'abaturage zihari ariko bazifitemo ariko bata rimwe na rimwe badatinyuka cyangwa batanazi ko bazifitemo ntabwo ibyo ngibyo byabera wowe tugomba buriya gutandukanya abarabu n'abantu b'abanyafurika babaye kolonize par abo bazungu bagiye babaha ibintu byinshi babacengezamo na religion yabo ni kubyitondera ntabwo muri kariya karere abantu bavugaga bariya baravuga bati muzima mwese muhaguruke bose bava muzima bose barahaguruka natwe nihaza umuntu w'umupadiri cyangwa umupisikopi akaduhagurutse rwose uzabwira umwepisikopi umwe muri bariya aduhagurutse rero ngo abantu barahaguruka nyine mwebwe abanyapolitike ntimubabwira se ko nabo bibareba ibyo bintu byo kugira ngo abanyapolitike bo muri Afurika nabo nubaha imbaraga nyinshi cyane urabaha imbaraga nyinshi cyane politiki dukora izi ngizi dukorera mu mahanga zo numva franchement ari ibidashoboka wenda bazikorera mu mashyamba bafite imbunda aho nibo bagira icyo bakora n'abandi ni abagumye mu Rwanda byo mu Rwanda ariko ngira ngo bavuga bitonze kandi batavuze bitonze bajya bafungwa nka bariya abajurnalisite babonye abajurnalisite ntibagiye gushira se hazagira umunyapolitike uvuga kimwe n'abariya abajurnalisite tuzareba
uzamumbwire ajye mu Rwanda agende avuge nk'abari abajournaliste ubujournaliste yewe abajournaliste imana ikomeze ibakire bari abishwe nabandi bagiye batanga ibitekerezo cyo kugira ngo abanyarwanda babane nk'umuntu w'imfura witwa Kizito umwana w'umusore bise angana kuriya ntacyaha yakoze ahubwo yarashaka kongera none ngo no hari ibintu bimwe nyine bi ubu ngubu urebye abana bafunzwe bari bafite ibitekerezo byo kugira ngo igihugu gitere imbere bakandika abandi bakaririmba bagize za kuki tutajya mu muhanda ahubwo mu mihanda ngo tujye tuti nimufungura abangaba abapfuye yego ntituzabazura ariko abari Karasira wamufunga uri ku butegetsi ukamufunga waranamwiciye nyine na se kuko ababyeyi bishwe na FPR ibyo ni ibintu bizwi none ngo arafunga ngo kubera ko avuga ibyo abantu badashaka urumva anarwaye no hari ibintu bimwe nyine tuvuga ngo abanyapolitiki binini ni abanyapolitiki bo muri iki gihe byo numva ari ibintu byo yego nka madame wicaye mu Rwanda aragerageza ariko nawe ntiyavuga ibirengeje ibyo wenda bamubwiye kuvuga donc haracyari inzira ikomeye cyane njyewe ikintu na propose nuko abantu bari mu mahanga bashaka gukora politiki bagomba kuyikora ku buryo bubiri ni ugukora za manifestation baziteguye ikindi ni ugukora bucece bakontakta les décideurs bo muri ibyo bihugu ibi byo numva ari byo ntabwo wagumye iwawe gusa ngo bazabimenya cyangwa se ngo bazabisoma n'inkotanyi niko zakoze le contact physique no kuvuga akababaro kanya yewe inkotanyi zo zarabeshye twe tuzaba ngira ngo ya nyakubahwa Faustin twagira mungu mu butumwa twagiye tubona hari abantu bavugaga bati tumubona nk'umuntu ushyize umutima ku kuri ku cyatuma igihugu kiyoborwa neza kuri umuntu ugaragara yego mu rwego rwa politiki ariko no mu rwego rw'amategeko ko ugaragara nk'umuntu utifuza ko habaho akarengane akari ko kose uwo kakorerwa uwo ari we wese bitumye mbere y'uko dusoza nkubaza ku kibazo cy'aba banyarwanda muri bo harimo abo PPR urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ku Rwanda rwarebye rusanga nta cyaha kibahama abandi barangiza ibihano hanyuma ubu bakaba bari muri Niger aho ubona batereranywe n'ibihanganye byo kuri iyi si kuko hari abakabaye basanga imiryango yabo ahiri hari abakabaye berekeza aho bashaka kubera ko niba hari n'abahamwe n'icyaha barakirangije kandi uri umunyabwenge uzi ko urangije igihano cye uko bigenda ariko harimo nabo inkiko zasanze ari abere niki wavuga ku hari icyo wavuga ku kibazo nk'iki abanyapolitike abantu babakeneye kumva icyo mubivugaho abanyapolitike ntabwo bafite uburenganzira bwo kuba bafunguza abo bantu ngo batahe iwabo uretse ko niba bahari batataha ko bamwe bahagirira ibibazo bikomeye cyane gusa njyewe ibyo ntumva ni ibyo ngibi by'ababafunze bwacu bakabafungura bavuga ko nta cyaha bafite ntibavuge bati ubwo nta cyaha mufite mukwiye kubaho kuri ubu buryo naho bari ni kimwe naho bafunze ntabwo babonana n'abana babo ntibabonana n'abana bo bashakanye ntaki ni ibindi bindi byo gufungwa utroma ikibazo cyawe rero furashuma kugira ngo nyibonere igisubizo ntari umuntu w'umutegetsi birababaje cyane ariko nyine wa mugani wawe abanyapolitike bagombye kukihagurukira bakavugira abo bantu bakabavugira kuko biteye agahinda natwe turabazi bamwe bariyo bari n'abandi bagiye bafatwa kubera ibyabo umusaza witwa uyu munyabyumva wahoze akize cyane Kabuga afungiwe tout simplement ko atakotifu kandi Mironko yarakotifu kandi ubwo Mironko nawe ngira ngo umwana we yarafunzwe cyangwa igisingizo ba majyambere barakotifu ariko ibyabo byara no ekute
harimo ibintu by'akarengane bashobora kumvikana abantu barafashwe bajyanwa Arusha barafungwa imyaka 20 na bageze aho ngaho batimurabe ariko ntimushobora kujya mu Rwanda ikibazo cyawe si uko nagisubiza kuko cyasubizwa wewe na Nations Unies kwagombye kubaza Nations Unies igituma abo bantu batafatwa utuma cyangwa se ngo bataye iwabo no aho ntabwo nagisubiza uretse gusa kukubwira ko nanjye ikintera agahinda kubera ko mfite nk abantu b'inshuti bafunzwe ku maherere kandi bakaba batarasubiza biteye agahinda. Yeah, urakoze cyane Emmanuel, sinzi niba hari ikibazo ushaka kubaza naho ubundi twasoza tugashimira umutumirwa hari ubutumwa bwinshi twabonye nyakuba Faustin twagira mungu batubwira ko bakeneye yuko wazagaruka kandi koko hari ibindi bibazo tutabashije kukubaza birimo n'ibyo twohererejwe ariko igihe cyashize kandi tukwiye kugerageza kubahiriza yuko n'umwanya twari twagusabye warenze. Emmanuel, ijambo ni ryawe. Ya urakoze nta bibazo byihariye bisigaranye usibye ko ibibazo bihoraho iyo mvuze ngo ibibazo bihoraho ni ukuvuga ko dugikeneye nanone Bwana Faustin Twagiramungu ku butaha kandi yizera ko abitwizeza ahasigaye ni ukumushimira ikiganiro yagiriye Abanyarwanda kubera ko yagitanzemo ibisobanuro bihagije ku byo twamajije kuri vole ebyiri vole yerekeye u Rwanda twavuze kuri politiki yacu aho igeze kugenda igorana uko abantu batekereza yenda bazabyibobotora yagiye bitangaho inama hanyuma vole ya kabiri ikaba ari politiki yo mu karere n'abaturanyi bacu Repubulika na Demokarasi ya Congo aho yagize umwanya wo gusobanura uko ikibazo gihagaze kandi arangize neza avuga ati niba u Rwanda rushoje intambara kuri Congo rumenye ko ruzayitsinda. Icyo ni ikintu kigomba gutera n'akanyabugabo abaharanira bose uburenganzira bwabo. Niba umuntu agusagariye akamenya ko uzakora uko ushoboka mwivuna kandi ukamutsinda. Aba rero nagira ngo mfatire umwanya ngushimire Bwana Faustin Twagiramungu nkwifurize umwaka mushya wowe n'umuryango wawe hanyuma nshimire na mugenzi wanjye Jean Claude dufatanya bino biganiro kuko hatabaye ubufatanye bw'impande zose ntacyo Abanyarwanda babona arangira ngo mwese mbifurize weekend nziza hanyuma muzakomeze mugire umwaka mushya mubi bisore Twagiramungu yavuze ngo ubusaza uburwanye uzakomeza ugenda ubyirukiramo murakoze cyane. Ya urakoze Emmanuel twaha akajambo kaba gasigaye ku mutima nyakuba Faustin Twagiramungu noneho tukabona ubusezeranaho hari akajambo kagusigaye ku mutima ushaka kubwira abantu Faustin Twagiramungu. Yego. Yewe ikintu cya mbere ni ukubashimira kuko ikiganiro cyanyu cyaryoheye ahubwo kinyongerera n'ubuyanja no gukomeza kwireba ntabwo nari nzi ko nashaje kugeza ahangaha. Ufite urwakanakana sinamenya n'imiringoti mu maso ariko nimwongera kuntumira menya nzagaruka byakize kubera ko iki biganiro byanyu numvise ari ibiganiro byiza bifite injyana kandi nuko musobanura amagambo ningeye byanshimije ku buryo numvaga twabigira igitaramo byagera no mu buyoni nk'abatika ariko ubwo tuzabikora ubutaha tugiye dukora ku buryo wenda batwumva nabo badasinzira ariko ngewe ibya none byakinishije ndabashimira cyane kuba mwarantumye rwose kandi mbivuze mbivanye ku mutima kuko hari ubwo wibaza nyine niba hari tugomba gukora cyangwa se tutagomba gukora ariko mwebwe ndabashimiye cyane byatumye nanjye mbigiraho ibyo muzi ngewe nababwiye ibyo nshoboye kandi hari n'ibyo nabavanye mu bisa n'inama mwagiye mukora we nafashwe no gusubiza murakoze cyane nongera rero mbategereze ntimugire ngo rwose kandi nimuntumira nzaza mpamiriza. Urakoze cyane nyakuba Faustin Twagiramungu uri mu myaka muri za 77 ugeze gukomoza kuri Pasteur Ezra Mpyisi ari mu ijana ni ukuvuga ko
ibikorwa n'imbaraga uracya bifite wakoze cyane wakoze cyane turakwifuriza ibihe byiza aho ngaho mu Bubiligi ari wowe ari nabawe bose reka dusoreze ku karirimbo keza ku munyarwanda François Nkurunziza cyane cyane ko avuga ku mubano kubana neza birashoboka mu banyarwanda aho uko bangana kose ibyo turabyizera kandi bigomba hari ibibazo bigomba agomba kuboneka ibisubizo byabyo mwakoze cyane nabo twabanye na havuba mwakoze ku bitekerezo n'ibibazo ibihe byiza aho muri hose Ubangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nawe